umugabo yaraje ati nangahe nti ni 500 tuba turagiye turaryamanye ampa 500 undi 700 undi 800 urugero nimba ukuyemo ipantaro gusa akahita akubwira ati kuramo no hejuru nakwishyuye kandi ndewe wari uproteje yandi ufite tubana ari uduhinja tubiri nkajya ku muhanda cyura umugabo noneho muri ka gahinja kavutse usange bwa bwana bwombi buri kurira kuko ndibuka ko haba hari n'igihe abakiriya babaga ari nka babiri baje baziranye bari kumwe umwe kwamuha agatebe inyuma y'umuryango undi mukaba muryamanye hari igihe abagabo 10 twaryamanye mbaza abamanywa nayo bijoro nsanga uwo munsi ngo hoya niko kuri ibaze ko nari umunyabyaha umaze imyaka 11 mu byaha ariko narahageze ndikanga ndavuga nti noneho naje ku cyicaro cya shitani ndavuga nti se ibazaho nawe uri uwa shitani ibazaho shitani ibona ko indi shitani ikazi yirenze ndavuze noneho naje ku cyicaro cya satani mana we ntaha nihakorera mana noneho aha nzahava gute baba iyi si iriho ibintu byinshi nta nubwo umwe yavuze ngo mbe ngiye hanze y'urugi nabagiye hagati umwe akora ibyo akora undi aryamye aho areba nta no kureba ku ruhande areba umwamva aho ndanjyaho ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa St Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho wari usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Host TV Show ibiganiro byacu bya buri munsi bayikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ngewe nitwa Rose Nishimwe ndi kumwe n'umumama niza murimo kubona hano imbere yanyu muraho neza muraho neza ngo hayikaze kuri Rose TV Show murakoze cyane kuduha ikaze nitwa Uwimana Mariamu nkaba ndi umumama nkuko ubibona nejejwe no kuba mu mpayikaze twishimiye kukwakira Maria murakoze cyane mbere y'uko rero dutangirana n'ikiganiro cyacu reka tubanze tugusabe tukiragize Imana yego Uwiteka Mana ikomeye Imana y'ubutware n'icyubahiro Imana y'imbabazi Imana igira ikirema yarangize ikagikomeza Mwami wanjye ngushimiye ko Uwiteka waturinze yaba njye yaba nyaguhora ku ngoma bene data nk'abasanze ari bazima nta gikuba cyacitse izina ryo rihabwa icyubahiro uyu munsi Mwami Yesu wari wagennye ko Kristo nyaguhora ku ngoma tuzahura byari mu igenamigambi ryawe wagize neza bishimirwa uri mu ijuru ryawe ryera Mwami Imana nyemerera ikiganiro tugiye kuganira Kristo haboneka imbaraga zawe zikomeye Mwami w'abami ndakwinginze Uwiteka turakuraritse ngo tuguhaye ikaze na karibu utumiye Imana Data n'Umwana n'Umwuka wera muri iki kiganiro ngo biganze kandi Mwami w'abami duhe kugubwa neza n'abatwumva bagubwe neza mu izina rya rifite imbaraga n'ubutware wumva amaboko yawe akomeye wa Mana kuko nyaguhora ku ngoma niwe wenyine ugira ikirema wangiza ukagikomeza ahabwa icyubahiro Yesu Amen. Nishimiye kukwakira urasa neza mana wambaye neza mukuru urakoze ni neza y'Imana wambaye neza cyane urahumura neza ntabwo bari hano ngo babyumve ninjye uri urakoze merci n'ukuri urakoze cyane yego hanyuma rero Mariamu abantu badukurikiye bafite amatsiko cyane yo kumenya buri ibintu tugiye kuganira ni ibiki tugiye kuganira ku nkuru yawe tugiye kuganira ku buhamya bwawe yego ariko ndifuza ko turi buze kuza gutangirira hasi nta kibazo turatangirira hasi Mariamu yavukiye hehe yavutse mu muryango w'abana bangahe uyu munsi barahari cyangwa mbese bimeze gute yego natangira mvuga ngo Mariamu ni umuntu navutse nta mama mbona kigaragara cyo wakwibazaho ngo wavutse ute navutse nyine mama wanjye ntawe nzi namenye ubwenge ntawe mbona maze kumenya ubwenge namenye ubwenge ndi kwa nyogokuru ubyara mama ndibuka ko ndi muto najyaga njya kuvoma nabaga kwa nyogokuru nyine njya kuvoma ariko nari ntaratangira kwiga noneho gihe kimwe
za kubona mbona papa aje kuntora ndibuka ko papa aza kuntora aho kwa nyogokuru ubyara mama njye nagiye kwivomera amazi yo koga umva ko nari umwana ukuze nivomera amazi ndoga barantwara ndibuka ko banjyana umushiki wa papa yari kumwe na papa baza kumfata yagiye ampetse twambuka umugezi bita mwogo tugera ahantu bita ku mubuga bangurayo umugati nimba hari ikintu umwana atajya yibagirwa ni icyo cyo nicyamva mu mutwe bangurira umugati ndawurya turakomeza nyuma naje kumenya amakuru ko mama yambyaye agahita apfa noneho sogokuru ubyara mama akandikira sogokuru ubyara data ngo azasa twara umwana umwuzukuru we kuko umukobwa we yamaze kwitaba Imana ariwe mama ubwo nageze kwa papa amaze kunjyana navanwa nagiye mu buzima bwiza ko bahise bantangiza kwiga bamaze kuntangiza kwiga papa yabaga Kigali njyewe mba ngo bari bankuye aho hakurya mwogo sumbaze ngo witwaga ngo iki ko ntabyo nzi icyo nzi ni uko twambutse umugezi witwa mwogo twagera ahitwa ku mubuga bakangura umugati nta bindi nzi twageze rero ho iwabo wa papa ho naho bitigatagara maze kuhagera navanga ngira ubuzima bwiza abantangiza ishuri maze kunangiza ishuri mbaho nyine mbaho nk'abandi bana ndishima mba kwa nyogokuru nyine ubyara papa nta wundi mwana bari bafite njye mwuzukuru njyenyine bari bafite haba papa na musaza haba sori na ko mushiki wa papa na papa papa b'i Kigali nyine urumva nabanaga n'amasenge na nyogokuru na sogokuru meze neza ndi umwuzukuru meze neza watangiye kwiga bibi urubaho nkatahandira bakangurira urundi nta kibazo nkabaho nyine numva nezerewe bahita kubera ubuzima bubi bwaho nabaga aho kwa nyogokuru ubyara mama naje nyine ndakana kagwingiye kubera ubuzima bwari bugoye bahise banshyira ku mata kuko nasanze nka yabita yaratetse bahita banshyira ku mata bankamishiriza ku baturanyi baza nawe umwana ugiye gutangira bahise bashyira bashaka ukuntu biyeranje bagashakira amata kandi nka yabo yitari yaratetse nayumva ko nari ndi mu buzima bugoye ntangira ku mata nanjye mera neza cyakora ntibyateye kabiri ubwo nari mvuye mu wa mbere ngeze mu wa kabiri 94 ntambara birabaye ibaye papa yaje gupfa nyogokuru arapfa masenge nawe arapfa na sogokuru na data wacu nsigara njyenyine nsigaye njyenyine mpungana n'abaturanyi ariko hari undi masenge uwo wari warashatse umugabo ahantu bitira ubona we yarasigaye ariko yari ari ku mugabo wenyine mpungana n'abaturanyi tubuzima burankomerera tujya ku gikongoro turagarukana imana yo mu ijuru irandinda cyane ku buryo bukomeye mbona ndagarutse maze kugaruka ubuzima gusa bo twahunganye nyuma tuhungukanye nyuma bakambwira bati wowe ntuzasubira kwiga uzajya ujyana ifumbire mu kabande usuke ku mateke ufumbire amateke yacu yego nibo twari twajyanye twahunganye twanagarukanye nibo bari basigaye nibo twari turi kumwe bamubwira ati wowe uzajya ujyana ifumbire mu kabande usuke ku mateke ukuka amase y'inka niho akazi nyine natashye gukora nkabikora mbabaye mvuga nti si ubu koko umwana wabo asubiye mu ishuri njyewe ngiye kuzajya njyana amase mu kabande kuko ndi nari nzi ubwenge nyine mbaho gutyo ubwo ari ufite nk'imyaka ingahe ntabwo nakubwira ngo nari mfite imyaka 9 imyaka 9 niyo nari mfite kuko ntuvuga ngo intambara twahunze niga mu wa kabiri nari mfite 8 imyaka 9 nibwo natangiye gupatana igitebo cy'amase nkijyana nyine kujya gusuka kuntuza ku mateke nkafumbire insina aribwo ubuzima nkora nyuma rero masenge yaje kuza aza kureba uko ntawasigaye arahansanga arabansaba ngo njyane yaje kunjyana hirya ubona aho yashatse umugabo ngezeyo umugabo we aravuga ngo naje kugomesha ababyara banjye abana ba masenge b'abahungu babiri mparaye nka gatatu bwa kane umugabo aramubwira ati uyu mwana uzamwirukane
cyangwa se muzajyane. Masenge amubashije ati se umuntu nzanye maze hano iminsi itatu yabakoze iki? Agutwaye iki? Kuko najyanaga n'abandi bana gutashya inkwi nabo nyine ntabwo bari mu buzima bwiza. Ariko nibura numvaga ko ndi kumwe n'umuntu wo mu muryango. Noneho umugabo waramubwira ati ko yari umugabo nyine ugera amahane. Aramubwira ngo azanyurukane cyangwa se tuzavanaho ngaho. Masengere bahantu yanjyana biramushobera. Areba nanshyira arahabura. Kuko nyine namutekerereje amakuru y'aho hantu nabaga ukuntu bamfataga. Uko ubwo hari ibyo umuntu aba yihoreye byinshi kuko umuntu avugiye by'ingenzi. Amateka yaho ntabwo yari meza. Masengero ko rero abimubwiye byose nta na kimwe namuhisha uko bamfataga n'iki byose. Byanga bikunda nawe urabyumva umwana utabyaye ntago biba byoroshye ahubwo nibyo bakoze nabyo ndabibashimira Imana izabaha umugisha. Kuko kuba uno munsi wa none mpari nuko nibura twajyanye ntibanjugunye kandi byari gushoboka. Cyane ko nari n'umwana. Ubwo rero masengere bahanshyiraho biramushobera. Yafashe umwanzuro wo kuva kuri uwo mugabo kuko umugabo yamuhozaga ku nkeke akamuhoza ku nkeke akavuga ati rero rwose nimba utamwirukanye mujyane areba ahantu yanshyira biramushobera twarajyanye abana baraho abasiga kuko hari kwase turatahana tumaze gutahana twatashye inzu yacu bari barayihinze nta nzu twari dufite bari bakoraga amabati ndeba bakayazinga bakegeka ku ruhande bagafata amasuka mashya bakayihanurikagwa yose ndi kureba nanahagaze aho nari umwana ntacyo byabaga bimbwiye. Noneho rero dutashye na Masenge hari inzu y'abantu bari batarahunguka tuyibamo. Tumaze kuyibamo ubwo Masenge nta kindi kintu yabaga afite akora yajyaga guhingira ibijumba nanjye nkajya gutashya n'uturenge nyeranyereza nkagenda nkajya gutoragura inkwi nkaza. Namara kuza natayije inkwi twahuraga nimugoroba byo kurya ku manywa byo nta byari bihari ubuzima bwacu ntabwo bwari bworoshye urumva yabaga agiye guhingira ibijumba ataba yabonye nyine umuhikira kanti twaryaga nanjye nkajya kwirirwa ntoragura udukwi n'uturenge menuka imisozi ariko nkajya ntaha twaganira na Masenge ndakana kicaye nyuma y'amashyiga ababaye mu cyaro barabyumva ndakanda kicaye nyuma y'amashyiga inyuma mwivu nyine kuko habaga hari ivu kari kota hajya mu bwana ngiye nzajya i Kigali ni kuko papa yajyaga avuga ko abi Kigali Nyamirambo kandi nanjye niho nzajya i Nyamirambo ariko nkumva ko i Nyamirambo ari nk'ahantu haba hari imirambo myinshi nkibaza si iyo mirambo nzayirenga gute nkumva nyine simbyumva nkumva gusubira ku ishuri ntabwo byongeye gukunda mbaho nyine muri ubwo buryo n'amasenge masenge kate se uzajya i Nyamirambo uzahasanga nde ese Nyamirambo bizagenda uzahagezwa nande amafaranga ajya Nyamirambo uzayakura he uzagenda usanze nde ngerega nzajyayo kandi nzakugura igitenge bitabagize Masenge ati se mwana wanjye koko igitenge uzakigura iki baze nawe akana kambaye uburenge kari kugenda kanyeranyereza akabaho mu buzima bwo gutashya inkwi hari utuntu mu ishyamba twabagaho bita inanka nkaducukura ngahekenya nutahaga imisaha yarushye iminwa yabaye mwe utwo tuntu bita inanka twameraga mu mashinge nkagenda rero utwo tuntu nyine nyiriwe ntashya inkwi kuko n'umuri nabaga nintaha kare nazigwiza nkataha kare nta biryo ndi buhasange nta n'umuntu masanga rero nkwirirwa ntoragura utwo ncukura izo nanka nirira mu ishyamba kugeza nimugoroba mbaho muri ubwo buzima nyuma rero Masenge aza kubonabona birakomeye yiga ubwenge amenya ko hari abantu bo mu muryango wacu wa kure mbashije ngo dupfane iki ntabyo namenye bya bisanduro bya kure cyane ko ntari mfite n'uwaminsobanuriye ngo ndamenya ngo ibi nibyo kwandi Masenge yaje kuzahibuka mu ruhango ko hari umuntu wo mu rugo wo mu muryango uba mu ruhango ajya kumusaba arambwira ati ko hari akana mfite ko muri famiye ka kanaka kandi akaba yaritabye Imana ntiwakamfatira uwo mumama aremera yari umumama njyayo mbana nabe arankunda akangurira ikanzu nkishima tukabana nsubiza mu ishuri nongera kwiga i Nyamagana ku kigo cy'i Nyamagana mu ruhango mbana n'uwo mumama nyine nkaba kana gakora burya indushyi zimenye kubyinirira umuruho wazo niko nabyita ko narakanda gakora cyane icyo gihe kakanyara no kumwajya no kumworosa atabinsabye nkacunga ko yasinzire sinakoraga ikosa ryo kuba naryama ataryama ngo mworose uwo mumama
turabana ariko nari mfite ikibazo kimwe cyanzengereje nanyaraga ku buriri nari umwana unyara ku buriri yewe nanyaye ku buriri mpaka agahinda kaba gake umama akankubita akampa ibigori hatari uko anyanze nyine yivaza ati si umuntu w'umukobwa unyara ku buriri amaherezo azaba yayo nkabaho gutyo aranyihanganira yakampa amazi yo kwiteke mu gitondo akanzindura hari amazi aba yaraye kwiteke nk'uko urume byuka hatose byatse akayampa wape kugira ngo ari umuti ariko abantu bamurangiye turabanye muri ubwo buryo akajya abwira masenge ngo azamunsubiza kuko narakubure nkavuga nti koko hano hantu niriraga hano hantu nigeraga kwiga koko nkabwira imana kandi sinzi no gusenga abantu rero barabasiramu niho bambwiye ngo ngomba kwizinjira idini noneho nitwaga Marie Claire niyo ryavuyemo Mariamu maze kwinjira idini ry'abayisilamu mandangije mbaho nyine ndi umusilamu ubwo nitwa ko ndi umusilamu babintuza banjyana gusoma amajuzu yo muri Korowani hari agatabo bite ijuzu usoma kakwigisha uko uzaza nyine usenga nkajya njya kubyiga mbaho gutyo nyuma y'igihe mama yaje gupfa amaze gupfa ubwo nanjye noneho niga inama urumva nari maze kugera hejuru niga inama yuko nzagenda nshaka akazi ko gukora nagiye mu kigo cya Gatagara hari umumama nabonanye nawe wari umurezi wareraga aba bana n'ubumuga uwo mumama rero niwe nagiye amakazi k'3,000 kumukorera maze kujya kumukorera mu byo kwiga nabiparitse ngiye gushaka akazi ko mu rugo noneho nari ngeze mu wa gatanu primaire ndavuga nti ubu noneho nta kundi kuntu nabigenza ngiye kongera nshaka akazi ko mu rugo njye mbaho sinzasubira kwa masenge muri bwa buzima nta kundi kuntu nabigenza nshaka akazi wa mama nyemera 3 ariko n'ubundi kunyara ku buriri bikaba ikibazo noneho ndyamye no kuri matera ntabwo nkiri ku misambi ibintu bitangiye kumera neza wa mama nari mpamaze ukwezi n'iminsi atarampemba haje umushyitsi kumusura umushyitsi arambaza ati ese aka kantu ukoresha kari keza ati wagakuye he kuko nari nanutse ku buryo bukabije rikarekare arambwira ati aka kantu rero nagapfubye ati ni keza kagira imico myiza ariko kanyara ku buriri ati rero kazancira amatora sinzakirukana sinzanagahemba bari kuganira n'umushyitsi ndi kumva azi ko nasinziriye uwo mama yari azi ko nasinziriye arangije abwira uwo mushyitsi ngo ejo nimva ku kazi nzaza nkugure igiswe ndavuga nti igiswe mbaza umukozi twari duturanye mu gitondo ndamubaza ndi ko mama Diane yavuze ngo azagurira umushyitsi wamusuye igiswe igiswe ni iki ati igiswe ni inzoga bita pirimusi ntubwo ni ukuvangaza mama amafaranga ntume kuko yavuze ko ari njye azatuma ngo azagutuma ariko umukozi ntiyamenye impamvu mvuze gutyo maze kumva ko nari namaze kumenya amakuru ko ntazahembwa ndavuga nti ubwo nimba atazampemba kandi ubwo kubera nyine ubuzima bugoye urumva nari ntangiye gukora ariko nta mbaraga nari mfite mu mubiri nari wa mwana ujya kuvoma nakuzuza injerekani simbashe kuyikorera nashyiramo igice mu njerekani ituzuye ikagenda inzunguza injyana hirya no hino kubera ko ntafite imbaraga ntako nyine nkabikora noneho wavuze ngo ntazampemba natekereza n'injerekani njya nikorera kubera kurwana no kuyikorera ikaba inciye hano ku rutugu iratakaye nkongera nkarwana nayo cyangwa hamagara cyangwa nkisunga nk'ahantu ku gasima nkayiterekaho nkajya munsi ya ka gasima kugira ngo njye ku mutwe natekereza n'imvune zose nakoze mvoma cyane kuvoma nibyo byanguraga nta mazi yahabaga kandi twavomaga ahantu hatari hafi ntekereje ukuntu rero avuze ngo ntazampemba ndavuga nti oke kumbe yari isaha y'imana yo kugira ngo nzagere aho ngomba kugera umushyiko ko yaraje aje kurya saa sita arambwira ngo ngwino nagenda ati ngwino ngure pirimusi 2 mu kigo cya Gatagara pirimusi yari 600 yari 300 ndagura 2 za 600 ampa 1,000 maze kumpa 1,000 nahise
naravuze nari mfite udukama mbere tw'ubururu yampaye twa umoja ndavuga ngo udukama mbere ni intwambara niko nigeraga inama nyine abana burya bagera inama yabo nabo ahawundi nagishaga inama no mutwe wanjye naravuze nti n'intambara zikama mbere mama Diane aramenya ko ngiye reka nzisige nagufatiye igikotoro nisigaga nyine cy'umwana ndakisiga ndayaga kweri nditotobeka ngenda nyaga arambwira turatinda dore tuzana akababi ndakazana dore nciriyeho amacandwe nusanga yumye urazinywe yansubize ndirukanka ndagenda maze kugenda nahuye n'umugabo wajya gutuzanira inkwi z'imyase arambaza ati mama Diane arahari nisimbizi sinyihaba ubwo ndikwiruka nkanjya ku cyapa cya Gatagara hari agashashi k'icyatsi hari ishashi y'icyatsi ya kera yabaga iriho karindari niyo nahise mbatura nshyiramo utwenda n'agapira k'imbeho uwo mukozi yari yarampaye kuko nta gapira k'imbeho nari mfite uwo mukozi duturanye niwe wari warawumpaye umupira w'imbeho nabonda wibuka nguturamo hari harimo imyenda itarenze nk'itanu harimo n'umupira w'imbeho yari nk'imyenda itanu kubita muri yashashi yanjye y'icyatsi mbanyibikije wa mukobwa ati se kumpaye ino myenda nayibumbikije imbere y'uko mama Diane ataha ndamubwira nanyuze kuri uwo mukobwa mbwanima ya myenda yanjye mba ndiruka nsa n'agashashi kanjye k'imyenda mba ndigendeye mpura n'uje kumwishyuza w'inkwi atera hari ntisimbizi sinyihaba mba ndihuse n'ibirenge ngeze ku cyapa cy'i Gatagara mbona imodoka ati Kigali muragenda nti mba nicotsemo n'ibirenge imaze kugera mu modoka kubera n'ubwana bwayo n'ubwa mbere ngiye mu modoka najya kubona nkabona ibiti birankurikiye nkabona ibiti biri kugenda nkaryama ngo kitankubita umutwe naryama nkabona ikindi kiri kuza mbaho ndi mu bizunga mbona nyine ibinkurikiye nkabona biri kuza narakuziye ngera i Kigali mpa Nyabugogo mpasanga ibibuye byinshi muri Nyabugogo nahaye cya gihumbi konvayeri ampereza ibiceri mbishyira mu kiganza numva imodoka ivuze ngo i Nyamirambo mba nicayemo nicaye Nyamirambo maze kwicara yageze aho ikatira ndambura cya kiganza kirimo ibiceri konvayeri yikoreramo sumbaze ngo yatwaye angahe mbona arongeye aragaruye ni nko kugarura nk'utabona hari arongera aragarura agera ayashyiramo amaze gushyira mu kiganza narakomeje agera aho imodoka ikatira mvamo hari umuhanda w'igitaka umbajije ngo nihe naba nkubeshye navuyemo maze kuvamo ngenda niho ngaho n'uturenge ngeze imbere mbona ahantu handitse ngo Petrol Rwanda ndavuga nti Petrol Rwanda si uko ku rwanjye ubyara papa yitwaga Petrol Kabandaho ndavuga nti ubu kuva rero hano hantu hitwa Petrol Rwanda ni heza ntihaba hitaranwa na sogokuru kandi sogokuru ari umuntu mwiza amatara baratse ubwo Petrol Rwanda ni hari Nyamirambo ubu ni Kobile amatara baratse amaze kwaka hari saa kumi n'ebyiri ndavuga nti mbega i Kigali ko ari nziza we imana rwose urakoze nta hantu niyo warara hano hari icyo waba nabonaga nyine hakubuye saa kumi n'ebyiri rero haba hasa neza itara rya kukabona no hasi neza hasa neza ndavuga ntangaha nindirarira hano narakomeje ngera hepfo gatoya urumva narigendaga gutyo gusa ntawe unyobora ntawe twavuganye ntawe twahanye gahunda ngeze hepfo gato mbona ahantu mu gipanga abantu bari kujya nanjye ninjiramo maze kwinjiramo agenda numva urusengero nicaramo maze kwicaramo nicaranye n'umukobwa maze kwicara n'umukobwa ugaragaraga nk'umusirimu nge n'uturenge imbeho urumvira naje byarenze kuba saa kumi n'ebyiri n'utunota nafashe muri yashashi yanjye y'icyatsi mfite nkuramo agapira k'imbeho ndiyambariye ndifubika ndicara neza umupasiteri arabwirizaho imbere umbajije ngo yabwirizaga ibiki ntabyo nzi basa wa mukobwa ntari ko ntumupasiteri witwa mbonye abashotsi nturamuze umukobwa ati saba pasiteri tuko nuri uri imbere uri kubwiriza ari pasiteri ati umupasiteri bwo mbonye abashotsi ati se ahita nyine akebuka agira amatsiko yo kundeba uwo mukobwa amaze gukebuka abona ko nambaye n'uturenge arambaza ati se ko wambaye ibirenge uvuye hehe ndamubwira mutekereza aho mvuye kumvuye Gatagara uje se hano uhasanze nde njyewe wa ntinjye kuri umupasiteri witwa mbonye abashotsi ntinumvishe ko nyine ab'i Kigali kandi n'uwo mu gace k'iwacu ati ese ubu waje naho uhaze nti hoya ni ubwa mbere mpageze wazanye nandeze nti nizanye waje ute se nyine nateze umukobwa arandeba ati ese ubu uri bumubone ko Kigali ari nini ntise bakubwiye ko abahinga i Nyamirambo
ati se ku Kigali rinini ko abapasiteri ari benshi mu byukuri uzamumenya uti angirira imbabazi nyina ndeba n'agashashi kanjye ko twakicyatsa aho gateretse kari mutwenda umukobwa arangije kungirira imbabazi arambwira ati cyakwa nidusohoka ndi bukwereka ahantu hano hirya hari igipangu nte kibamo umupasiteri umubaze ubaze ko ariho wenda haba wombonye abashotse ati ndabampagaze hanze y'icyo gipangu nusanga atariho hanyuma uze kuza umwereke n'ahandi haba umupasiteri umukobwa twarasohotse ahagarara hanze y'igipangu njye ninjira mu gipangu nsanga utwana tubiri turi gukina mabiga ibigi cyangwa bitemwe ni byiza se hari umukobwa hano haba umupasiteri twambonye abashotse ngo ntaba n'umukobwa witwa Mukansoro ngo ntimujye kuhanyereka twaragiye barahanyereka bakihanyereka kumbi nsanga imana nkore bavugize kera bibaza ngo harakana kuko akana kakaba karako papa yitwaga Gakwaya Felicien bango hari umwana wa Felicien wasigaye mpageze rero umupasiteri nawe yabyibazaga yego babyibazaga urumva bari baziranye no mu rugo mpageze rero barishima abo bakobwa bari banze bo bari bakuru uwo Mukansoro no Siata bahita babwira tate wabo ngo kakana k'imfubyi karaje twavugaga baba barishimye bankubise icyumba cyiza kiryoshye harimo sima y'umutuku kandi narimenyereye kubamo ahantu ha utera amazi ukubura mu nzu noneho ngeze muri sima noneho isa n'umutuku mbona ni amateka bankubise matora ndaryamye umunsi wa mbere cyakora navanga wa mbere mwiza sinanyara ku buriri umunsi wa kabiri wabaye ikibazo inkari zarashotse zibasanga aho barira bamenya ko nyara ku buriri umudayimoni wo kunyara ku buriri navango yamvuki yarambabaje yarampemukira mbaho nyine barabimenya urumva ubyukana ikimwaro bafite isunyara ku buriri ntiye byakora nyine baraganira baravuga ati nuko akatonse niyo mpamvu katonse barabivugana nyine mbaho gutyo ariko nyine nabyuka rimwe na rimwe noneho bigenda bipfa kuba mu byiciro hakaba ubwo maze iminsi nk'ibiri cyangwa itatu ntanyaye iwo iyo minsi nabyuka ntanyaye ku buriri nkumva nishimye nkumva ni nk'uko mbega wakumva umuntu yaguhaye nk'ikintu nyine wumva kiremereye nkumva ndanezerewe cyane ejo nabwo nkongera nkanyara nkongera nkasubira rudubi nkongera nkababara ubwo nyine urumva iyo nanyaraga ku buriri byukaga nanika amatora iyo nabaga ntanyaye narayizinga nkayibika urumva barabimenyaga ko nanyaye kuko babonaga amatora hanze mbaho gutyo hajya mbwira imana atari koko mana ubu ntiwambabarira nibyo sengesho nari nze gusenga nkazareka kunyara ku buriri bakankunda barantumaga nkahita nza yego akandi kazi kose nkagakora neza ariko kunyara byarabaye kunyara ku buriri reka ronza hagere batangare bati se wa mwana we uje n'uturenge i Kigali bampaye sandari nziza barambwira ngo jya koga abantu bita icya benwe ngo nogeremo nkareba nkavuga nti iki kivure cyanjye nkajya mfungura amazi nkayitera ndi ku ruhande ngo kitanyirira cyumba cyose basanga cyatose barumirwa nyine babona ko nyine ubuturage atari ikintu baranyihanganira bampaye sandari nziza yo kwambara n'ubu sindangira kubona iyo sandari imeze nk'iyo bari bambaye nziza ikomeye ndambara nyine umva nkarya ibiryo byose nibyo ntarabona nibyo ntigeze kubona mba mu buzima bwiza ndagenda mererwa neza ariko ikibazo cyo kunyara ku buriri hashize nk'amezi nk'abiri barabireba birabashobera bahise bampa umushoferi umvana i Kigali kugera iwacu Gatagara arantahana kuko bari bahazi bampa n'amafaranga 300,000 igihumbi ngihashangaze ngazagura isuka ikindi gihumbi nkifotozamo n'abandi bana muri karitsiye ku rusengero twagiye gusenga ubundi ikindi nkigarukamo i Kigali gusaba akazi ko mu rugo wageze i Gatagara uhita wongera uragaruka ntanongera mpamara icyumweru kimwe ntanongera ndagaruka noneho urumva nari namenye ubwenge bwo kuza nsaba akazi nageze aha nko urabona Kimisagara aho bita kuri Mpazi sinzi mbu gihumva niho naje guhura n'umukobwa uvuye kuva mu ikore ya injereka ubikoreye nyina amazi hari ku gihe cy'impeshyi mbashenwe ni mu kwa kangahe nago nabishobora kubyibuka umukobwa ndamubaza ngo nahantu ze bashaka umukozi
ntangarukanye na yashashi yanjye tinahantu zibashaka umukozi mukobwa arandeba urumva mfite na za sandare none sinzi n'ibirenge mukobwa arandeba ati mu rugo baramushaka aho nkora aranjyanye angesheje iyo nyirabuja aramubaza arambaza ati se uyu mwana umukuye ati duhuye mu nzira asaba akazi umumama arambwira ati umbwize ukuri ntacyo mpisha amateka yawe ndayamusobanurira atambwira atatu wowe uzibera hano njye nkugurira imyenda arankunda nkarana n'uwo mukozi nkanyara ejo nsinyare matora cyakora umukozi akangira ibanga kuko nyine nawe yabaga ashaka kumwifashiriza akazi adashaka gukora wenyine noneho amishyira ibanga tukabana muri ubwo buryo nyine tukayegeka inyuma y'intebe aho yabaga irisi twabaga turi buyishyire mu nzu habaga intebe ziba hanze tukayegeka inyuma y'izo ntebe cyakora ari naho nakiriye kunyara kubura aho hantu aho hantu niho naje gukira kunyara ku buriri byagezeho noneho biva ku minsi itatu bikagera ku cyumweru ntanyaye ejo bundi nkongera nkarota ndi kunyara hanze kumbi ni ku buriri bikagaruka nyuma biza kugenda kuko nta kindi cyifuzo najyaga mbwira Imana najyaga kuryama nkabwira Imana ngo wambabariye koko byaranzonze biza gushira mba aho hantu barambaza barabasiramu barambaza aho mvuka ndababwira arambwira ati rero tuzajya tujyana iwacu wishime nk'ahari iwanyu tukibanira muri ubwo buryo banjyana noneho gusoma Korowani neza bambwira ko umuntu arara atawaje nyine kugira ngo arara afite wuzu napfa apfe nyine afite isuku kugira ngo abe yajya mu ijuru mbifata uko nguko mbaho nyine gutyo muri ubwo buryo mbakorera ndakana kazi gukuba isafuriya kweri uburyo uyireba ukabona ko isa neza nkora koko nyuma yaho rero naje kujya gusoma Korowani nayijya ku mubiryogo kuri anatarakom none ngiye gusoma Korowani nahuye n'umusore najyaga mbona mu ruhango kuko nakubwiye ko nizi Nyamagana noneho umusore tujya ku ishuri hari umusore nyine najyaga mbona aho kuri komine kera habaga abapolisi nkamubona yo nyine abana yo n'abapolisi noneho ndangije mubonye ngiye gusoma Korowani ndamubaza ngo se kubi ntango wese kubi ndaho duterana amagambo nangiye kuba agakobwa nyine gatangiye gupfundura utubere ngire ngo nari ngiye mu mihango kabiri duhuye n'uwo musore rero ndamubwira nti kuki ubi ntaho ati wese kuki ubi ntaho ati ngo nkwereke aho mba n'abo bana bo mu gipangu batatu babiri b'abakobwa nangiye wa gatatu kandi ari ngiye mukuru muri bo tujyana gusoma Korowani twajyagayo nka saa saba tugatanga saa kumi noneho umusore tujyana haba kubatwereka n'abo bana nge witwa ko ndi bakuru bwari buto kuri njye mpageze baduha amasambusa n'amandazi tujya gusoma Korowani hashize iminsi nk'ibiri dusubiye gusoma Korowani ba bana barambwira bati twasubiyeyo dusubirayo barongera batwihera amasambusa n'amandazi ba bana bajya mu gipangu babwira mama wabo ngo hari ahantu Mariyama tujyana bakaduha amasambusa n'amandazi mama wabo tuzajye kuhanyereka yari umumama wabyariye iwabo abana nyine ni iwabo rero uwo mumama arambwira tuzajye kuhanyereka ahantu mujya bakabaha amasambusa n'amandazi naje kuhamujyana hari mu Gitega uwo musore aho yabaga tumaze kuhagerana tusiga baganira twe tujya gusoma Korowani umbashije ibyo baganiriye ntago mbizi ahubwo nyuma y'iminsi nk'itatu namusizeyo wa mumama yaje kumbwira ngo nzamuherekeza ari nimugoroba nka saa moya muherekeze kwa wa musore ndavuga nti se ko basize ku rugo ko umumama tubana adahari ko ntetse icyo gihe inyama ndumva arizo twari duteriwe ntetseho ibirayi bitogosheje ndindiriye nyine umumama ko aza ubundi tugasonga ubugari inyuma ibirayi naje kubiteruraho mbiterekanye ibirayi nabisizeho inyama nizo natereyeho nzishyira mu nzu arambwira ati wowe tuhita tugaruka yewe ati ubundi usurigundiriza hano wanga kumva inama zanjye ko atari iwanyu ko niyo wabona umugabo uzagusaba ngo kuko batazemera kugutanga ko bazakureka ngo ukomeze ujye ufura amaranje y'abantu na ko amasafuriya ati ubundi hari ubwo bazakurekura wa mumama rero naje kumwumvira ndamukurikira turagiye kwa wa musore tuhasanga hari fanta amasambusa meza aruzuye hari ubwa mbere nkwe fanta ba amafanta sinanayimara numva indi iruzuye njya n'isambusa ubwo urumva twagiyeyo saa moya
sambiri ziragera twikicayeyo nkibaza ukuntu umuntu basize mu rugo atetse ndavuga ko nataye urugo nkati inzu biranshobera wa mama arambwira ati ngiye kuri wese nze dutahe nategereje umuntu ko azava kuri wese ngo aze dutahe ndaheba numva ibikeri biri kuvuga wa musore barafunze naye nambaye ijipo igera ku maguru y'umutuku ibipesa arafashe ajipo arashwanyaguje ibipesa birabarara kuri sima bivuga nk'ibiceri anyinjiza mu cyumba nyira umugore bwari bwo bwa mbere ndyamanye n'umugabo noneho tugiye nari mfite imyaka 15 ndangije nkatinya gusohoka ngo abantu baramenye ibyo bankoreye nkajya gukubura hataracya nasohokaga gukubura nka saa nibura nka saa 10 kuko niyumvaga ko umuntu wese umbonye amenye ibyo nakorewe kubera ubwana n'ubujije ntagira umuntu usuhuza ndi nko muri saro nkahita niterera mu cyumba kugira ngo atambone akamenya ibyo nakorewe nguma gutyo ndi mu mama baturanye ntinagumye aho nyine nitwa umugore ubwo nahise ngumaho aganiriza undi mu mama nyine ko hari umwana yazanye akaba yamugize umugore bajya kungurira igitenge mu mujyi butwari mu gitega munsi ya na Telecom bajya kungurira igitenge mu mujyi n'akenda kakitandiyo n'ishati imwe banguriye ibitenge amapera abiri adasa n'ishati imwe n'utwitandiyo tubiri ni imyenda nari mfite muri ubwo bugore mbaho muri ubwo buzima nkajya nyine mfura igitenge kimwe nkakenera ikindi nazajya kwa muganga nkambara ikindi nkabika iki undi muce ni igipande utumva nk'igitenge ukumva igitenge cyose agapande kamwe nkabika akagenzi kako nkabaho muri ubwo buzima bidateye kabiri numva mu nda harandya bandamubwiye ngo ndwaye mu nda ati nk'inzoka zirandya amundi mu bo yakoreshaga kuko yakoraga amasambusa n'amandazi amubo yakoreshaga ngo anjyane kwa muganga tugeze kwa muganga bati se wa mwana we kutwita ufite umugabo ntese umugabo utwita ni iki ati ntago uzi no gutwita icyo ari cyo ati mu nda harimo umwana ese umwana yajya mu nda gute mbwira muganga nti umwana yajya mu nda gute ati se bakubwiye ko umwana ajya mu nda ati se ati uratwita uzabyara nzabyara se ko bambwiye ko umwana aca mu mukondo muganga arandeba yari uwo mumama nyine arandeba ati se basi ufite umugabo ati se mbwize ukuri byagenze gute ndamubwira ati hari umuhungu tubana sinari nzi ko yitwa umugabo nditwa ndetse ndamubwira amazina aranyihorera nyine ahanyandikira imiti amwe ngo nyenze abankurikirane ndataha ndamubwira ngo bamwe ngo ndatwite kuko yarandutaga araza ubwenge naranyihorera mbaho gutyo naje kubyara ariko nyuma nsubiye inyuma ntaranamenya ko ntwite banza nari mfite inda ariko ntabizi nibwo urumva twari twabanye twishyingiye mbega kandi idini ry'abasilamu ntiryemeraga abantu babanye bishyingiye naje rero yaje kubwira mwarimu ugomba kutwungisha indoa ko agomba kuza kutwungisha indoa mwarimu araje kutwungisha indoa avuga biba ngombwa ko nkubitwa inkoni ijana n'umugabo agakubitwa izindi kuko twari twabanye nyine twishyingiye kandi idini ry'abasilamu kugira ngo nyine icyaha kiveho mwaba mwakoze cyo kwishyingira mwagomba gukubitwa nakubiswe ijana nawe akubitwa izindi zirababaza kuko aho uteze hose barahakubita watega akagomba mbare arakubita zirakurya ukinyagambura watega inkokora arakubita kuko haba hari umuntu ushinzwe gukubita n'ushinzwe kubara ko zitarenga ijana n'imwe cyangwa zibe 99 umwe aba amanura akubita undi abara bahagaze aho ngaho uryamye ku mukeka kandi biba uwatumiye abantu bari aho ngaho bakugose bakuzengurutse uri hagati bari gukubita wateguye n'ibyo ugomba kubaha nyuma yo gukubitwa nitwa ko muri make bimaze gukubitwa bemera no kugukwa ariko nyine njye bemeye ko bazankwa ibemera ni deni riba ryemewe ko uzatanga nyuma kwikopesha biremewe mbaho muri uwo gutyo nitwa nyine ubwo noneho umugore ngo wemewe na korowani naje kubyara nyuma yo gukubitwa naje kubyara uwo mwana aravuka w'umukobwa amaze kuvuka rero umwana afite amezi 9 naje kongera guhura n'akaga gakomeye impamvu nkwita akaga gakomeye umushyitsi waje kudusura
w'umukobwa nzi nzi wabo ko ari mu ruhango bari bahimukiye vuba baturutse Burundi bahaguze tuzi inkono uhitwa kwa mutama nta bindi twa tujya gukinirayo ko yari namukuru cyane yaje kudusura tuvuga ati mu mpicumbi ndarara hano iwanyu mu gitega none nzajye Burundi ariko nyuze inzira y'ubugesera waramucumbikiye kurumva umugabo yabaga kuri komine nawe yari amuzi mu ruhango naho twese kuko kuri komine mu ruhango bindi kugira ngo tumumenye twese yaba ngiye n'uwo mushyitsi twacumbikiye muri mu ruhango nta mazi ahaba meza cyane kereka bifite twavomaga amazi y'umureko y'isoko noneho amazi yo kunywa tukajya kuyasaba kuri komine ahabaga abapolisi rero uwo mugabo ari we nari nashatse imanza yarabatekeraga ako nge narahamubonaga nyine kenshi niwe twasangaga dusaba amazi nuko nibwo buryo twamumenye twese n'uwo mushyitsi wari wadusuye kuko nawe yajyaga kuhasaba amazi ubwo yaje kudusura twaka icumbi maze kutwaka icumbi urumva mfite umwana w'amezi icyenda w'imfura wa mbere araraye ayikomeje urugendo rw'agenda i Burundi aza kugaruka aje kudusezera ngo asubire iwabo mu ruhango umunsi wo kudusezera umugabo arambwira ati ntabwo uyu mushyitsi azatambwira ati ngo hanze tujye inama narasohotse umwana nsiganye nateruwe n'uwo mushyitsi arambwira ati ngo tujye inama ndasohoka bwari ubwa mbere angishije inama ubundi ibintu byose yabikoraga we kubwe no guhaha barahaga nkateka mbese wowe wari uri aho tu nari ndaho ngaho nta nyine ntazi ikintu ushinzwe nduwo konsa umwana nkamwoza nkamujyana kwa muganga yarwaye nkaryamana n'umugabo n'injoro nibyo narinzi kuko ibiryo barabihahaga nkabitika sinari wa mugore ujya guhaha ngo umenye ngo bagura iki gutya narinzi ko najya kugura umwenda cyakora kuvuza umwana byo nari mbizi njye namujyanaga kwa muganga noneho arambwira ati ngo tujye inama kuva nabaho ko ari ubwa mbere uyu mugabo angishije inama ni amahoro mu mutima ndasohoka hanze hari nijoro urumva ko umushyitsi aje kudusezera buzacya ataha ndasohotse ngiye kugishwa inama n'umugabo kuva urumva dufite umwana w'amezi icyenda bwari ubwa mbere ambwiye ngo tujye inama ndagusohokeye ngeze hanze arambwira ati rebe uriya umushyitsi ubona nta hazajya kubera iki ati nzamujya nkugurira igitenge mugurire ikindi ni nkugurira isakoshi mugurira indi ati ntabwo azagenda kuko ideni ryacu ryemera umugushaka umubare w'abagore runaka namuganiriro ngewe ntabwo nabishobora kuba mu rugo rurimo undi mugore ntabwo ibyo nabishobora ahubwo wowe uramendeza uyu mwana wawe nigendera ati se nangahe nti ni ijana kurumva ko ibihumbi ijana byatunga umwana arambwira ati ni nka naba ngora yasubiye mu nzu yoza sandari yari yaguze ye ntegereza ko umugabo azaza kuryama ndaheba umururo nabura ndi mu cyumba n'umwana umushyitsi twamusasiye muri saro ntegereza umugabo ko azaza ndaheba yoza sandari nka saa cyenda za nijoro zishyira saa kumi nibwo nasohotse nsanga ari hejuru ya wa mugore aho twamusasiye nasubiye mu cyumba hari harimo agakoni narakakuzaniye ndakamukubita nkamukubise agakoni ndakamukubita nkamukubise yahise ansanga hanze nari mfite cumi n'itandatu yansanze hanze hari igiti gihari ndakubwiza ukuri nari nambaye umupira ufashe mu ijosi n'uwo bita muniga yarawufashe gutya yankubise urushyi mbona inyenyeri zose zo mu kirere ziratambutse zimise mu maso ubwo aba bavugije induru maze kuvuza induru aba kuko yari inzira iri ku muhanda urumva bwari bumaze gucyara abazendutse bagiye ku musigiti baraje bareba ikibaye baramubwira bati se na wa mupapa ngirirwa umugisha wadukubise inkoni ijana bari we uza aramubwira ati se ibi bintu ukora bibaho ntibyo koko idini ryacu ryemera gushaka umubare w'abagore ushaka ariko ntushakire umugore mu rugo rurimo undi mugore ati se wowe wasaze ku buryo uryamana n'umugore ufite undi mugore mu nzu utarwaye anahari uwo mukobwa yari inshuti yawe ntabwo yari inshuti yanjye yumva yari umuntu tuzi nk'uko wamenya ngo uriya mwana n'uwo kwa kanaka ibyo gutyo yaraje gutyo kandi n'umugabo yari amaze nyine gutyo ariko nimba baravuganaga ni ukuri ntabwo mbizi bari bafite ukundi kuntu bakomerekana ariko njyewe kubera ubwana n'ubujiji ntabwo nari nzi ibiri kuba ubwo musaza
abantu nyumva hari nzuru ku muhanda bahise bahurura barahuzura bamaze kuhuzura ahagarara mu nteko y'abantu bari benshi arababwira ngo nimwihanganire ibyumweru bibiri mbe mbana n'uwo mugore mu nzu ngo azamushakira urwe rugo ngo ntanikanyange azahakura noneho ubwo nyine tuba tubana n'uwo mugore ubwo mwabanye mu nzu ibyumweru bibiri ibyumweru bibiri birashira ubwo mwabibanagamo mute twa byari nka filime gye nabaga ntera uyu mwana n'akabavu kanjye gatoya niyo myaka mike ndi kurira gusa umwana nyitegereza urumva nawe umwana w'amezi 9 naga ari mukuru akareba ndira muteruye buri munsi umuwa mugore nawe ngo reganza kunywesha amazi ku ikanya ariko kubwira we yari umukobwa mukuru yari umukobwa mukuru cyane cyane ariko ewe uzicyashaka uzicyashaka nakajije kakana karaho kakazanga kakuriye mu bihuru katazi 11 noneho ndangije ndavuga nti sibo koko umuntu mwenga zanywesha amazi ku ikanya ikanya bayinywa ha amazi gute nibaza ukundi ikanya wayinywera ha amazi ariko ukundi ikanya yanyora amazi bikanshobera umva nubwana ntuhita umenya icyo umuntu akubwira twabaye aho ngaho nyine muri iyo nzu ubwo umugabo akamuhereza imyenda ngo amumesere byarakomeye mu bukobwa nyine urumva umugore muto nyine niho nabyita gafura niwe wahabwaga amafaranga yo guhaha niwe nyine buri kintu cyose muri icyo gihe nyine abaye hari baratekaga nkarya n'umwana ndaho urcyo paka ariwe baharaye nyuma wa musaza aza kumbwira ati riga nagende ajye iwabo ati umugore wawe uramusebeje uranamubabaje ubwo bamucikira nyuma yaho naje kuhava njya ku mama wundi twari duturanye ubwo ari wahukanye ubwo nahukanye yego mvise birenze njya kuri uwo mama twari duturanye oya yari amaze kugenda njya kuri uwo mama oya yari amaze gusubira iwabo niramwe ngo nasubira iwabo ngo azaza kuhamukura asubiye iwabo noneho yagiye ku wundi aza yanyweye inzoga zirenze ndabireba mbona sinabishobora njya ku mumama twari duturanye ndayimutekerereza umumama arambwira ati buri hano turebe ko nibura yaba muzima akazaza no kugusaba imbabazi akamenya ko nibura akaguha n'agaciro kawe umumama namutekereje ukuri kose ko ibiba mu rugo uko bigenda umumama arambwira ati noneho nimba ageze ku rwego rwo kuza yasinze umwihoreye naramwihoreye mba ngiye kuri uwo mumama umumama n'umwana nini mpahukaniye aza kubwira wa musaza wadukubise inkoni 100 ko nagiye kuri uwo mumama imundegera uwo musaza aramubwira ati ahubwo se wowe ibintu wakoze ukore uwo mugore wawe urabizi genda wica amandi umugurire igitenge umugurire n'agakanzu k'umwana nakitandiye ko mu mutwe umusaba imbabazi kandi ibintu imbabazi mubwire ko utazongera gukora ibyo wakoze baje kuri uwo mumama bamusaba uburenganzira nyine ko yadukoresha inama akica amande yo kungurira igitenge agasaba imbabazi ko atazongera nasubiyeyo maze gusubirayo mpamaze igihe gito cyane yahise antera indi nda kabiri urumva n'ibintu ntibirajya mu buryo aba ntera indi nda kabiri amaze kuntera inda kabiri igeze amezi abiri ariko ubwo byagiye bizurungutana yanteye inda kabiri umwana ageze umwaka n'igice wa mbere ageze umwaka n'igice aba nteye inda kabiri igeze amezi abiri najyaga kubona mbe nkabona umuntu araje ati bantumye kano kabati bakagasohora ndeba nkabona undi araje ati bambwiye ngo ni zino ntebe nzijyane nkahigama agaterura intebe akajyana nkigira hirya barajyana nyuma yaho arambwira ngo agiye kugura amabuye y'agaciro kuruta ku gikongoro ni naho yavukaga agenda agiye ngo kugura amabuye y'agaciro iwabo ku gikongoro ngo akanasura mama we ko yari afite mama we ubwo nsigaranye umwana w'umwaka n'igice nsigaranye inda igeze amezi abiri kandi azi ko nanatwite nategereje ko umuntu azaza ajya kugura ansigira igihumbi kimwe inote y'igihumbi na gihumbi twarakiriye n'umwana kirashira kimaze gushira inzara irakanyica nkabwira umumama duturanye ko ntacyo kurya mfite urumva mfite n'inda umwana akandira aho yabuze ibyo kurya tukajya gusura uwo mumama twaga mama kananasi n'ibyo sinda nari nzi kuhagera tugasanga nyine yari umuntu umwe w'ibana w'umumama akaba yatetse ibiryo akataguriyemo n'urusenda akabiha ka kana k'umwaka n'igice kakabirya harimo n'urusenda karira amarira ashoka ariko kakabirya kubera inzara
hashize igihe gito nyirinzu nari nambaye nari mpetse uwo mwana w'umwaka n'igice ari nimugoroba nyirinzu arampamagara arambwira ati rero namenye amakuru ko umugabo wisangiye undi mugore twamenye amakuru ko bari kuba rwampara ngo nyumva bya bihuha nyine cyangwa yenda yaranamuhamagara agasimbizi akanamubwira ati musohore mu nzu yawe sinzagaruka nyirinzu arambwira ati ugomba kuva mu nzu ukampa inzu yanjye nyirinzu arambwira ati kandi nta n'ikintu na kimwe uzakura mu nzu yohereje umuntu gufunga kwa kundi uburi aho ngaho yabimbwiye ubwo ntago ari ibintu yanteguje nagiye kumva numva arambwira ati umugabo wawe namenye amakuru ko yashatse undi mugore yaragutaye none rero ntacyo nta gusubira mu nzu nari nambaye agapande k'agatenge n'udukamambiri tw'ubururu twa umoja n'agatishati n'isume mpetse mu mwana ibyo ni byo navanye muri iyo nzu n'umwana wanjye tujya gucumbika ku wundi mu mama n'umupapa bakareba uko ngana n'uko meze bakareba amaherezo yanjye bazi n'amakuru ko ndi imfubyi ya burundu itagira umuntu n'umwe banavukana birabashobera bimaze kubashobera none akajya amenya amakuru naho ncumbitse akajya yohereza amakuru akajya avuga akajya abatera ubwoba ko nibatanyirukana azabamerera nabi yaje kuzanyiba umwana ari ku cyumweru araza kubira umwana unyibye umwana ku cyumweru umwana yaratambuka urumva umwana w'umwaka n'igice abagenda ariko icyumweru umwana ari gutambuka mu gitondo wa mugabo aba aramutwaye ababibonye niwe bambwiye ngo wa mugabo wawe kwibye umwana umwana ndamubura maze kumubura noneho mera nk'umusazi maze kubura kumera nk'umusazi n'ahandi barambwira ati rero umuntu utinyutse ko kwiba umwana kigaragara umugabo wawe araha hafi natwe yazatumira nabi atazaza kaduhemukira ngaho ushaka ukuntu ahujya mfite inda y'amezi abiri nagiye mvuga ngo mana umbabariye nkabona na dushe niraramo waba unkoreye nagiye nsaba dushe kuko nta kindi kintu nari gusaba numvaga umuntu wese uri buncumbikireho muri gitega n'ubundi araza kuhamenesha cyane ko yabateraga ubwoba ubwo ngenda nsaba dushe hari umumama umwe nabibwiye arambwira ati nta kibazo zenda gucumbikira ariko nyine umwanzuro nge nari nafashe umwanzuro ko ndi bugende nshaka dushe ndaramo nari nabaye nk'ikihebe byo gutekereza ngo ibiryo ngo gusonza nabaye nk'ikihebe numva nyine ntabyo nshaka ngenda uko ubwo nageze nka 17 yari itaruzura neza kuko 17 yuzuye uyu mwana yamaze kuvuka mbaho nyine ndacumbika yamenya aho ncumbitse akabatera ubwoba nabo bakanyirukana naje kugenda ari ku manywa aho uwo mumama nawe bamuteye ubwoba wundi wari warancumbikiye ngenda ari ku manywa ako ndaho hantu kuri uwo mumama numva baravuga ngo ahantu hitwa Imatimba ngo haba indaya vuga nti indaya indaya si n'abantu nkumva nyine indange ni nk'inyamaswa kuko numvaga ko umuntu se witwa indaya ni umuntu ubwoko ki mbanza ni inyanya ariko ni ntibisubwo ibyo bisimba se ntibisubwo si ibisimba ati hoya ati si ibisimba ati ni abantu abantu bitwa indaya babaho ati niba barahari hari nimugoroba urababona ntabwo wari ntabonaga bari abantu ni ibisimba yaje kunyirukana uwo mumama ati umugabo watazaza kunyica nanjye nta mugabo ngira ugasanga aramenesheje cyangwa abibwiwe na mudugudu baranyirukanye uzi ko kera ba mudugudu bakwirukana ukava mu mudugudu neza ukigendera ubwo ndagira ati rero si inkwanga pe uru ni uwo gufashwa ariko nta kundi nabigenza naje kugenda maze kugenda ari ku manywa nka 8:00 naje guhura n'umukobwa twigeze kubana ahantu aho nabaga banderaga aho nari nagiye ngiye gusaba akazi ko mu rugo bakamfata nk'umwana barera naje guhura n'umukobwa we wakoraga ku yindi nzu yo muri icyo gipangu arambwira ati se ko mbona byagucanze nka mbona wambaye igikanzu kirekire wabaye umugore ntinabaye umugore ufite umugabo se ntashwe ntese uri umugore ute nta mugabo ugira ntese ubundi uri kujya he ntaho nyine nari meze hari ukuntu umuntu ata umutwe nawe ukabibona ko yataye umutwe umukobwa arambwira ati se uri kujya he ntaho nzi ntaho uzi ntaho nzi uvuye hese ati ngombwa mu rugo ujye kuntekerereza mubwira ko mbega nari mfite umugabo mubwira incamake mbega hamwe ati ntacyo ngwino ngucumbikire
yarancumbikiye haragakeka niko nararagaho muri salo ariko nka saa munani ndyamye yari akazu k'icyumba na salo ndara muri salo kumukeka mfite niyo nda nashidutse mbona nkabona umuntu arantamba ko saa munani yinjira mu cyumba haka gatara cyo na gatara niyo nzu nta muriro wabagamo nubwo ari Kigali nkabona nyine arinjira muri iyo nzu n'umugabo bajyanye mu cyumba mpaba amezi abiri ageze nsanga rimwe yahise azana umukozi tukajya turana kuri uwo mukeka kuko yari afite akana amaze kuncumbikiraho nkajya mbona arinjirana n'abantu mu cyumba saa munani bagasohoka ntiyamyaho ashize amezi abiri azana umukozi kuko yari afite akana twararanagaho nyine k'agakobwa ke gato ubwo rero azanye umukozi dukabwira umukozi ngo nkingerane sininjire mu nzu umugoroba mvuye mu gikari urumva nari mpamaze amezi abiri navuganaga n'abantu bo mu gipangu mvuye mu gipangu inyuma umukozi nsanga yakinze nawe urumva yagiye ku muhanda wa mumama bafunze ntegereza ko bazakingura ndaheba ndamubaza umukozi se kuki wankingiranye ati bambwiye nyine ngo nkinge indi igeze amezi ane naraye hanze buracya ubwo umwana wawe ntuzi iyo ari uzi ko isi yamutwaye nzi ko se yamutwaye sinzi ngo yamutwaye he nanjye ndi kugoka n'iyo nda ndara hanze buratandukana imbwa zikavuga saa munani zirwana izishoreranye zigenda ndi kwitegereza ndeba ninda ndarampagaze buracya bamaze gucya nyine aho mu gipangu ariko nyine cyari igipangu cy'amabati nticyari igipangu gikorotiriye niyo zishaka zari kwinjira zikarya avuga ese ubu nzaguma hano bizagenda gute masenye nawe namusize mu buzima bugoye ubu se ndataha none mfite inda njya kumurushya umwenda w'umwana nzawukure nkavuga nti imana yabarimbabariye aho mpagaze nkibonera agapande kamwe k'igitenge nibura nzamanuka nambaye gashyashya nakwitahira ari wo mwanzuro nafashe kandi icyo gihe igitenge cyaguraga 300,000 cyose nkavuga nti mbonye 300 bigura igipande cy'igitenge nahita nkikenyera nkagenda nibura nsa neza nkataha nkasanga amasenge ariwo mvuga ngo mana wambabare nkabona igitenge nzataha nambaye mbona nyine mbona uwo mama nyine yandambiwe kandi byabaga binumvikana si umuntu ugabura udakora uri aho ufite n'umukozi nyuma sinzi nimba ari imana yari ibonye ko nyine nshaka gutaha arambwira ngo ntacyo ngo wongere ugaruke ngo nyine ngo byawe byanjemo subira mu nzu nyuma arambwira ati noneho ndashaka kukugurira agapira nkajya kukugurira fanta yangura agapira katuri wasangura n'ipantaro maze kubingura arambwira ngo mbyambare nkuremo ibyo by'ibitenge nyine nabaga mfite ikanzu nambaraga idodesheje y'idira twarajyanye nimugoroba nacyutsemo ako gapantaro n'agatenge n'inda y'amezi ane tugeze mu kabara ngura fanta nimugoroba nka saa tatu arambwira ngo ikintu umugabo wese ambwira nkemere nanyweye iyo fanta itaranashiramo haba haje umugabo ukuze pe amwibuka maze kuza ati se wa mwana we ni nuko yaje avuga ati wa mwana nk'umuntu yari yogoshishaga ntafitaga umwaga n'uyogoshesheje arandeba ati se wa mwana ufite agasatsi gake ati wa mwana yo kuri hano nti ndi hano ati se urakora iki aceceka ati ntacyo ngwino nkujyana ahandi mva mwenge ikintu umugabo wese ambwira nemere yahise ankura muri ako kabara njyana ahandi we yanywaga inzoga uwo mugabo njye nywa fanta yaranyweye bigeze nka saa cyenda hafi saa kumi turataha tugeze aho yabaga ntago hari Nyamirambo munsi y'isoko ariko sinarinze ko ari Nyamirambo bimenye inyuma nyine twarahageze araryama abyutse yaramwe ngo nambare tumaze kwambara twanjyana muri bene wabo arabwira ngo uyu ni umugore ngiye kuzana ansubiza ahandi ko wa mukobwa warayo mumpaye ko yari amuzi bararya baranywa agura inyama agura inzoga baranywa ngenda nywa fanta ndaho nifitiye umubabaro w'igihe kirekire atazi arandeba gutya akabura nyine ni umukobwa yakunze kandi ngiye nifitiye umubabaro nifitiye n'inda atabizi ansubiza kwa wa mukobwa arambwira ati wowe uri Kananga tubona umugabo ufite inoti yo kumufata neza ati aba ahubwo niwe agiye gukundana na wa mukobwa nyine nyiri ukuncumbikira wa mugabo afatanya na wa mukobwa
irindi joro barasohokana bajyanye mu kabari barariye baranyweye ubwo urangije nge nsigaye mu rugo ndyamye baze gusigara mu rugo ndyamye haje umusore kuyindi shuro haje umusore kumureba azana na mugenzi we bazara abasore babiri kureba wa mukobwa hari umusore baryamanaga waje kumureba azana n'undi musore undi musore bazanye arahansanga arambaza ngo kucyuba hano uwo musore bazanye ntino barancumbikiye ndetse bagucumbikiye mu buhe buryo ntisimfite aho kuba se kucyo utafite aho kuba ninyine ntaho ati se ngushakiye aho bawahemera nti shaka inzu icyo mba na saro arayishyura abashyizemo tubanye nk'umugore n'umugabo fite inda y'amezi ane twamaranye amezi atanu ariko ntiyahabaga nyine yahazaga rimwe na rimwe kuko yabanaga na mukuru we wakaza kundeba rimwe na rimwe noneho rero arangije aje kundeba yasigiraga amafaranga yo kurya akishyura iyo nzu agura matera akura tuno dutebe twanangiye ubuzima ashyiramo mbona nyine ubuzima buraje kandi njye narisabiraga gitenge kimwe cya bitatu ngo nitahire akasigira amafaranga yo kurya akambwira ngo akira ugura inkweto njye nkigurira igitenge kuko nabaga nzi ko n'inkweto atazi ko nanafite inda yaratashye ngiye kwa muganga uwo munsi yaje mu rugo nanjye nari ngiye kujya kwa muganga numva indi imfashe nahamagaye mu mama twe duturanye ngo amperekeze ngiye kujya kwa muganga umwana bayikubise kuri sima mu nzu abamama nyine kuwa mbere yaravukiye kwa muganga nari nzi ibyo kubyarira mu rugo ibyo ari byo umwana bayikubisaho kuri sima mvisha umwana yikubise hasi nyine nca bugufi nyoberwa n'ibibaye inda ya nyuma yanga kuvuka yanze kuvuka banzirika ikintu mu nda gitenge bampa ivu mu gikombe ngo ya nyuma ivuke biranga bimaze kwanga rero nibwo wa mugabo yaraje wa musore nyine tubana baba baramubwira ati umugore wawe yabyaye ese ntibikunejeje umugore wanjye yabyaye uwuhe mugore se umugore wawe se ntabwo uzi ko yari afite inda umugore mu bana yabyaye umusore biramushobera ntabwo yari azi ko ntwite ntabwo yayibona yagaragaraga se inda y'umunyamubabare iragaragara ntabwo igaragara noneho arumirwa yari yanyweye n'inzoga ko yanywaga inzoga yifata ku gahanga bati akarwana no kwinjira bati reka da ntabwo winjira hano hari kwinjira abagore ababyeyi gusa we ntabwo wemerewe kwinjira turaguma hanze bamuheza hanze tubaho gutyo muri ubwo buryo habishyura umwanya ya nyuma nga kuvuka cyakora afata iya mbere baramwe ngo najye gushaka imodoka tujye kwa muganga natinda ndapfa twagiye kwa muganga tugeze kwa muganga bambyaza iyo ya nyuma turataha twageze no kwa muganga umwana azirikiye mu karingiti ba muganga n'abasate se mwabyaye iki batazi n'icyo twabyaye ko nyine numva bahise bakazingazingira mu kiringiti bagatandukanya nanjye bakata ikintu kiba gifashe ku mukondo w'umwana ngenda mfashe isizo byari ubuhamya bukomeye ibintu biremereye cyane ndangije ndataha maze gutaha akajya mbaza umuntu wanteye inda kumubwira ngo ntazi n'uko watwawe inda kumubwira nimubwira amateka yose aranyirukana se noneho ndajya he biranshobera nkamubeshya nti uyu muntu wanteye inda ntiyitwa kanaka ntiyabaga mu gipangu ubwo ibyo uwa mbere ntabyo azindi kurwana no kubeshya beshya ibyo abonye aranyihorera ariko akumva nyine ntabyumva hari ibintu umuntu akubeshya ukumva ko rwose akubeshya aranyihorera umwana ageze amezi atandatu akomeza mfasha n'ubundi urumva ntitwabanaga yahazaga rimwe na rimwe umwana ageze amezi atandatu yahise antera inda inda ya gatatu umwana afite amezi atandatu nawe anteye inda ubwo umwana wa kabiri yavutse mfite 17 mbaye anteye inda 19 nari mfite undi mwana wa gatatu amaze kuntera inda umwana ageze amezi atandatu inda igeze amezi 7 yaguze telefone agura telefone zari zikiza bayigura yayiguraze n'uwayibye baza kumushaka ngo iyo telefone bayibuze ko telefone kera byari ibintu bikomeye baje kumushaka sinzi ngo yari ihenze umbaje ngo niyihe nta telefone iratungaga naki igendaga akaza akazanira amafaranga yo kurya akansigaho akahansanga nta hantu nzi ndaho gusa
fanta kaza yizanye nashidutse arambwira ati rero ati telefone bari kumpiga ati sinzi ugutunti sinzi ndabona ibintu bigiye kuba bibi ubwo mfite inda y'amezi arindwi mfite umwana utaragenda kubera kutwaye ndi ndari muto nawe yise azingama karakambakamba aragenda karakuruza agatako mbayeho muri ubuzima buko mbona ubuzima bugiye kongera kumbera ikibazo yagiye nkugiye nyine mu gitondo ntiyambwira ko agiye ntegereza ko azaza ndaheba nyirinza arabireba mu gipangu abona ko nyine yantaye mfite inda y'amezi arindwi umwana aranywa amataritiro ku munsi y'inshyushyu ituguze nta kazi mfite noneho nsigaranye umwana unywa litiro y'amata buri munsi nsigaranye inda y'amezi arindwi igaragara ihagaze ku muntu w'agati mu gipangu bakampibira icyo hari umumama nyine twari duturanye baba Jeanne Marie bakajya bampibira icyo nyirinza akaza kunganiriza yari umumama ukuze biramushobera nyirinza areba ukuntu yabigenza abona uko azabona inzu yiwe nabyo biramuyobera akabona no kukwirukana kumbi ngo yaramurimo n'amezi njye ntabizi y'inzu nzi ngo yarishyuraga kumbi yaramurimo nk'amezi ngo nk'atatu yandika agapapuro akanyuza munsi y'urugi arambwira ngo nzashaka ngo arashaka inzu nzareba ahonge ntiyabimbwira gutya turebana kuko yabonaga nabimbwira turebana ndibwiture nko hasi yandika agapapuro akanyuza munsi y'urugi ngo arashaka inzu nzashaka aho kujya mfite umwana mfite inda nta kintu mfite usibye utwo dutebe n'igitanda na matera matera sempure nayo tubaho gutyo mbaho gutyo nibaza aho nzajya njya kugisha inama wa mundi wa mukobwa ncumbikiye wakoraga umwuga w'uburayi arambwira ati se urabona ikindi kintu wakora ari igihe tiwereka nkwereke kanjya kugusabira umumama wakodeshaga imazu utwa mama Shafi ubundi mutize matera ubundi ujye gushaka abagabo yaragiye asaba inzu yari bitandatu abaha bine arambwira ati bibiri uzabishaka niyo numara gukora uburayi bibahe iyi matora ndabanye gutijira ijoro rimwe ariko ejo uzatangira kugishyura igihumbi yari matora y'umusambi y'ururimi urumva kuko urumva nyir'inzu yahise ambwira ati rero ntabwo ibi bintu wabijyana twa dutebe nari mfite na ka kamatera na bya bitanda barabigumanye kugira ngo azabone uko yishyura nayo mezi mutamwishyuye wenda yego ubwo ngengiye nta kintu nitwenda twonyine nitwo nasigaranye mbangiye nyine kuri umukobwa nyisaba inzu ya bitandatu babahaye bine bye nyuma amaze kubibaha antiza akamatora ke ko gatoya k'umusambi k'ururimi nkajya nkazanaho abagabo ntangira umwuga w'uburayi ku myaka yanjye cumi n'icyenda kuvuga ngo utwite mvuba igabanye inda y'amezi arindwi ntangira uburayi barakambwira ati urumva ni uburaya ni uguhagarara ku kibambasi abakobwa bashoreranye ubyibushye wunanutse wambaye ipantaro y'umweru wambaye ijipo wambaye mini uwisize puderi utayisize nanjye w'umuturage uri aho ngaho uwisukishije nanjye wiyogoshesha rero nakada ndi nakazingo barambwira ati dore indaya zitwite ntago zikundwa ubwo tayari izina ryahise rinjyaho indaya bya bisimba najyaga mvuga nanjye mbacyo indaya zitwite ntizikundwa iyo uzanye ibintu byo kwizigiza undi ndangenzi iri hafi yawe amafaranga n'uyanga irayitwarira uguteleta yaguha yose uyatore magana atanu turayakorera hano bawutangira kuguha amabwiriza kandi nuzana ibintu byo kwiyemera hano ukazana kwiyemera tubundi se uriyemera gute mbona uri n'indaya ibabaje ari bagenzi banjye bambwira uko magana atanu magana arindwi koko nyine kuko bari bambwiye magana atanu nayo natangiriyeho umugabo yaraje ati nangahe ni magana atanu tuba turagiye turaryamanye ampa magana atanu undi magana arindwi undi magana inani nagiye kugera ku mafaranga ibihumbi bibiri agahinda kabaye gake maze igihe mu buraya mbega mu magambo make kugira ngo nzahabwe bibiri ni nk'ibyumweru nka bitatu nibwo bampaye bibiri namenye noneho ko usaba bibiri
ushobora gusaba ayisumbuyeho nyine akaboko bwati ndaguha n'icyatanu akaboko bwati ndaguha 800 igihumbi se 700 se 800 nayo mafaranga natangiye kurya kandi ubwo ndakora ayo mafaranga nzishyura igihumbi cy'amatera nako bantije inkodeshanyo ngomba kuzashaka amafaranga bibiri bya nyiri inzu kandi nkanarya nkabaho gutyo muri ubwo buzima mbo nkora uburanye ndaniyakira ariko mfite umubabaro ntajya nseka mfite agahinda ari ibintu ntashaka kandi koko mana yanjye ubu ni ubuzima noneho ngiye gupfura koko mbaho nyine muri ubwo buzima ndibuka ko naraye ntwara ntunda nyine njya kuzana abagabo nk'irijo nk'uyu munsi dufate kuba ari nimugoroba irijoro nkaranzana abagabo ejo nkajya kubyara uko byagenze niko kuri dufate kuba ari ninjoro iri joro nkaba ndi kurara n'inkura abagabo ndyamana nabo kandi ntago wamenya ngo nyine abo wabonaga ntago wagenda gusaba imana wabona nk'uwa gatatu kavuga uti mbone n'uwa kane kuko kubona umugabo ni kubona amafaranga niko amafaranga yiyongera nimba tubyukanye n'uwampaye 700 nasubireyo nkabona uw'igihumbi irababaye cyarindwi nimba nsubiyeyo nkabona umpe cy'atanu biraba bigenda byiyongera wawomara kubona umugabo avuga ngo mana mbabarambone n'uwundi unabisaba imana koko rwose uyibwiye uti mana mbabarambone undi mana mbabara polisi ntimfate ubwo niko polisi ziza kukwirukankana niko imvura iba yaguye uzi kuba ufite inda nkuru y'imvutsi biraye wenda wabishakaga umugore utwita ari ukuntu atekereza ati wampe biraye nkarya wabibona umaze kubira ibyo wumva umutima waguwe neza agatotsi kagufasha ugahita uvuga uti ndaryama mu nzu y'abandi ndaryama ejo nzarya iki ugahita ugenda ku muhanda mu mbeho imvura wenda irahitutse ufite akada uranyeranyereza mu byondo polisi iraza kubafata nawe ukagenda unyeranyereza wiruka ubuzima bwari bukomeye ariko nkihangana abavuga ntabwo nyine ntakunde ese mbi nkareba ikindi cyerekezo nkakibura nkabona nta handi hantu nanyura ngo mbeho mbura inzira neza nkumva sinejejwe no kuryamana n'abantu nkareba ukuntu hari ukubwira ati urugero nimba ukuyemo ipantaro gusa agahita akubwira ati kuramo no hejuru nakwishyuye kandi yenda we wari uporoteje yandi ufite kugira ngo wenda ataba yanagusiga icyuya cye ariko yakubwira ngo ugakuramo utwenda twose ugahagarara uko wavutse kugira ngo akunda guhe cya gihumbi cye cyangwa 700 mbaho gutyo ndabyara nasize nkingiranye ka kandi mfite njya kwa muganga ku Muhima ndabyara mperekejwe n'undi mudamu nyine twari duturanye ukora umwuga w'uburaya mugenzi wanjye akana twasize tugafungiranye nagiye kwa muganga nka saa tanu nka saa sita gutyo saa saba ndarindi kugaruka namaze kubyara nsanga akana kakangutse kararira twafunguye urugi kari ku rugi kari kurira aho ngaho turinjira kakana nzanye nkakaryamisha akavutse katangira guhagarara dede kagashaka ugakurura agashaka ugatura hasi katazi karako bavukana ntubana ari uduhinja tubiri nkajya ku muhanda cyura umugabo noneho muri ka gahinja kavutse muri wa wundi uri kwiga kugenda uri guhagarara dede utaranamenya gutambuka neza utera intambwe akagwa cyura umugabo usange bwa bwana bwombi buri kurira akarerejwe ry'uruhinja n'akarerejwe rikoze umugabo yakwinjira mu nzu yandeba akandeba n'uko ngana n'akabavu kanjye nkumva mfite 19 nayo nkigaragaza ko ndi muto rwose umuntu yandeba bikamushobera hari uwo ufite umutima wa kimuntu ahubwo ati se aba bana wababyaye gute nabi wanyu bagusigiye wabakuye ukabura icyo umubwira ugaceceka nyine akabona ko bigushobeye mujyanywe mu gikorwa cyo kuryamana mugeze mu nzu musanze korari y'abana byo kuryamana bivuyeho none wagiye guhagarara areba ibyo bimushobeye nimba ugiye guhoza nimba ugiye gukora ibibazanye urumva nahitaga njya kutandamira gatoya urumva umukiriya akaba arahagaze arandeba bikamushobera kujyanywe mu gikorwa cyo kujya kuryamana njye ngiye mu gikorwa cyo guhoza umwana no kumwonsa umukiriya kandi babikamushobera
akabo yamerewe basa kisohokera hakabambwiye ngo kubundi waruzi ko ufite inzana wanjyanaga he ni inzana uko nguko waruzi ko ufite inzana wanjyanaga tuko baba bameze gusa nti baba niyiza numva ngasiga nicyo gikomera akabaratambutse byakundega kumbaho cyane cyane nakundaga kuzana umugabo nkasanga umwana ari kurira akaba wicara akabanza ufite ubumuntu ukamuhoza agaceceka mukare kuko umva ntiwaryamana n'umuntu umwana ari kurira kabo wihangana hakaba wijeje utaga kubitura ujya soka hafi yo kurukuraho n'umujinya hakaba ubwo dufungirana ukagenda polisi kagufata wagiye ku muhanda turi mu nzu wagirirwa umugisha ukazabona bakurekuye nka saa cyenda saa kumi ugataha nta nayo wabonye yo kugura ifu y'igikoma mu gitondo ukajya kwikopesha ifu y'igikoma uri gukopesha se hari umuntu mwahanye gahunda ngo araguha amafaranga uzishyura hari ujya ku muhanda ugatahira ntayo ubonye nta muntu ntabe n'uwa magana atatu habe n'uwaje kukubaza ugatahiraho nkabaho gutyo nza kwiyakira cyakora bitewe n'ibintu byinshi mbaho nararakaye nararakaye cyane nkumva ko nta wundi mugabo wanjye wakongera kumbwira ngo arankunda nkumva ko nzarera abo bana nkumva ko mbega nta mugabo nashaka noneho ndiyakira byari kugira ngo nzitwe indaya numve ko ndi indaya nyine binezeze byaragoranye nyuma y'igihe kirekire mbonyere mbona ko nyine nza kwiyakira noneho banyigisha no kunywa inzoga banyigisha kujya muri buwate menya uko baceza noneho nza kuba yandaya koko yaye nditwe indaya kwere nyandaya pane ibyo kwiyitirira numva ko nzakora uburaya kugeza mpfuye ndavuga nti nzaba indaya nta kindi kintu nakora muri iyi si noneho mugenzi wanjye twaba duhaze tumaze kurya nka saa munani ati se uzagomeza ube indaya kugeza ubuzima bwawe bwose uwo wundi nawe yariyo nawe yari indaya nyine tumaze nko kurya duhaze turi kuganira tubyibazaho ati shati ngiye numva ntazasazira mu buraya nubwo urahaze se nintaba indaya nzakora iki urumva nzakora iki ntiwowe ufite n'iwanyu wenda nabo bana bawe bazabarera ndetse n'indi uzanderera abona byawe nzabashyira nde ko nta mama ngira ko ntawe tuvukana nta bana nzabashyira ninge nzaba indampaka ariko nasinda havuga nti mana njya numva ngo uhorera n'abapfuye njye uzamporere nkiriho reba ubu buraya sinigeze na rimwe mu mutwe wanjye sinarinzi n'indaya icyo ari cyo uzambabarire nimba uri imana iri mu ijoro uzamporere wanitumye njya muri ubu buraya uramuzi uko byagenze kose mana urakuzi wowe ntuhishwe uri imana koko ubundi ubaho ubwo nasinze iryo sengesho ndasengaga nasinze kweri mvuga ntubu koko uri imana ubaho se ibintu nakorewe byose warabibonye reba kuva kera reba n'umuntu mbanye nawe ari nabwo ubwa mbere ndyamanye n'umugabo reba ibyo ankoreye antanye n'abana be ntubu se ibintu ni ibiki mbaho gutyo mvuga ngo ikintu kinambabaje papa wanjye yapfuye papa nyine yashakaga kunyigira ngo nzabatizwe mu gaturika gutwara abagaturika avuga ntu papa wanjye yanapfuye atanambatirishije ntibu ngubu nyine nari nzi ko umuntu ubatizwa ari uko papa we yamubatirishije nubwo nari ndi mukuru sinari nzi amakuru y'uko byagenda cyane yuko ayo makuru yo mu rusengero nari kuyahabwa nande njya gutunda abagabo n'injoro ayo makuru ntayo nari nzi mpfuye ntanabatijwe ariko si ubumana kuko ko papa yari avuga ko umuntu utabatijwe atazajya mu ijoro wongeye gupfa ntabatijwe gute koko nako mana ntindababaye kuba mpfu ntazajya mu ijoro kuko nzajya kwa satani ntiwo nzajya gushya nyine nari nzi ko ngiye kubatizwa aribyo byakujyana mu ijoro kandi papa wanjye akaba yarapfuye atambatirishije kuko yari yarambwiye ko agiye kuzanyigira nkabatizwa nasinda nkabyibuka byose nkavuga ntindababaye nkabaho muri ubwo buzima mbabaye nyine nasinze nkabwira imana atari kuzampa iherezo ryiza ratamana nimba uri imana rata wowe uzanyihera iherezo ryiza iherezo ryiza ni ukuzaba umukire cyane nkazasumba wa mugabo wampemukiye ni we wenyine nari ndakariye uriya mugabo wampemukiye ibyo umugore wanjyanye byose nigeze nanabifataho n'umunsi umwe ahubwo wampemukiye uwo mugabo agatuma mbe indaya agatuma akantana ubwana bwe agatuma njya muri ibyo bintu ntari nkeneye rwose ntabushaka namba
ako nyine nza kubona ko ari bwo buzima ari ukuntu ikintu kibona utagishaka aho ukabona ko nta wundi muhitamo ufite ukagikunda ku mbaraga atari uko ugikunda nge sinigeze na rimwe nanezezwa n'imibonano yo muri ubwo buraya nanezwezwa n'amafaranga ndi bwakire nyuma y'imibonano cyo kintu cyabaga kiri mu bwonko bwanjye nabaga mvuga nti nimara kuryamana n'uno mugabo nimba twavuganye bitanu nkanezezwa na bitanu wakagira ngo wenda turi kumwe kandi nge ndi nko kwitekerereza ngeze nko mu mujyi kuri gutekereza bitanu bitanu kiri buvemo we tukaryamana andejuru yumva yuko mbega yishimye ari kumwe n'umugore nge ntekereza ikintu kiri buvemo muri bya bitanu byonyine tukaryamana mvuga ngo ubu ngubu ayinzora yaboragaho bitanu leta byuzura ariyo mibare yanjye nibere nkabaho gutyo muri ubwo buzima noneho nza mbega mbe ndaya yakutse pe navango yandaya nyine yihaye kasheke hana na sinyatire kitaburika hajya mu mabuwate nzaho babyina ku wa mbere nzaho babyina kugera saa cyenda bagafunga nzi mbega nzi bimasoro nzaho ndi bujye mu gisope bakajya mu gisope gisope kikarangiza tukinjira muri buwate ndi buterwe kashe ku kuboko nkinjira ari bwo buzima ndimo maze ndagenda menya no kubyina koko mana we ndavugenda mbega ndagenda navango noneho satani anyigisha ubwenge bwo gukora uburaya bwose mwuga wanjye neza mpura n'umushoferi watwaraga abantu bakora ku bibuga abazana ku mahoteli bakamubaza ati nta mugore mwiza wize w'umwana mwiza uri wabatinda muza akabaranjyanye nta mugabo n'umwe yanshyiraga nkanyange nta n'umwe abashaje abari muto barandebaga bose bareba ukuntu nteye n'uko meze ndavuga ati uyu n'umwana ibaze narinda yari arayicwa n'umuyaga ariko bashyira umuntu ngo ni umwana bakuye iwabo bakabyemera kubera ukuntu nyine yandebaga meze nta kintu na kimwe ntabyo nari nzi kwisiga nabaga ndaho gusa nambaye ipantaro n'ishati cyangwa n'ikote nkagenda noneho nza kuzaba yanda yasobanutse ndanyuraho umukiriya wafashe icyumba bavuganye amadolari 50 mbi ndayisobanutse urumva we yaraciraga yarababwiraga ati umwana ubi wabo abatandukanye nabo ku muhanda ka Memo urumva kandi abazaniye wo ku muhanda ariko ababwiye ko ari umwana ubi wabo tabahabwa amadolari 50 kera ari nka 25 uwo nkabambonye 25 nkamuhamo 5 nge nkasigarana 20 kuko 5 namuhaga se cyari n'ikiguzi kandi nawe twamenye turyamana ntazi ko ari umushoferi gukura abantu ku bibuga aho noneho rero kubera ukuntu nyine yabonye ukuntu nitonda abona ukuntu mfite utwana akajyaza kenshi akanganiriza nibwo rero yajyaga ndangira abo bantu nkamuhamo 5 ariko ibyo 5 muhaye akaza kuba indepoza mu rugo ankura kuri hotel njyana mu rugo byari nk'ikiguzi cyo kumwishyura ku nyuro ntago byari ikiguzi cyo kundangira abantu umugabo wese abonye ati nanjye nzajya nkurangira umuntu wese mbonye nzajyamo kurangira mu bantu hari bagiye kwitaha njyanywe no gusambana umugabo w'umusaza w'umurundi ndahagera uwo musaza aranyitegereza arandeba ati si ibintu ukora urabikunze ndamubwira ntabwo mbikunze kubera iki tutabikunze nyine simbikunze ati se kubera iki ntiwakoze ibintu byaduhuje nkitahira kuko nyine naramaze kwiyakira ko ariko kazi kanyu si numvaga kandi abinganiriza wenda afite indi ntego amfiteho cyane ko nanabonaga akuze mvuge se ubundi barambaza iki ufite nda kunshaka kandi ikindi ko numva nta naba n'umugore w'umuntu nawe uzongera unte nibura nari maze kwibera indaya ibonera amafaranga noneho n'abagabo bazambure mvetere ntetse twari indaya kuzongera gutangira uburaya bingore nkumva nyine kwitwa umugore w'umuntu nabyo sinabishobora numva ko nzakora uburaya pe mugenzi wanjye mbasa ati amaherezo nayo nta maherezo nayo ahise ubwo haze nyine nge nzabe ndayampaka ubupfiremo ntimbupfiremo mfata umwanzuro kuba nari mbumye ndumva ko nari mbumazemo imyaka 11 cumi n'umwe mbukora ubwo namaze kugira imyaka 20 30 ahubwo oya urumva watangiye ufite 19 n'icyenda namumazemo imyaka 11 numva ko ntabureka naramenye ko umuntu ajya gufunguza konti akajya atanga mu kibina akabitsa akajyana ku kibina cyampa nkajyana kuri konti amaze kugira amafaranga
nabaye indaya nyine isobanutse imeze kumenya kujya mu mahoteli imaze kujya kujyana kuri banke kandi nkaba mfite kubeshya nabeshyaga kurusha inzozi inzozi zishobora kukurotesha ufite amafaranga wakanguka ugasanga nta kintu ufite niyo mpamvu nanjye nkubwira ngo nabeshyaga kurusha inzozi nkagira umugabo mbeshya ngo inzu ntiyishyuye mubo dukundana nyine kuko no mu buraya haba bo mukundana by'urukundo noneho nava ko bo baba babona ari urukundo bakubonamo uwo muntu ariko wakunze iby'abagoha akabamo nyine utwa ngo ni inshuti yawe uzaza gusohokana muri wikendi ukamubwira ko inzu itishyuye n'undi ukaba nk'uko dogiteri nyine atanga randevu ati we nzakubaga kuri eshanu we kuri cumi n'eshanu nanjye nabaga nabahaye amarandevu y'igenzi yishyurira inzu cyangwa nkavuga nti nafashe uyu mwenda nafashe uyu wa makumyabiri kandi nta n'uwo nafashe yayampa agera ngo koko ahaye nk'umuntu akunda ngo yishyure umwenda kumbi namubeshyaga ntawe unafashe njye nshaka amafaranga tu yayampanye nkajya kubitsa nkabitsa paka ngira nka miliyoni ebyiri maze kugira miliyoni ebyiri harimo umuhungu umwe wankundaga by'ukuri ariko ngewe yambwira ku bana natekereza kuzabyara no kuva mu buraya nkumva igihe twananirwanye cyangwa yantaye nkumva se nzagaruka mu buraya gute nawe nkabibona ko nkunda nkabibona ko mfitiye umutima wa kimuntu nkabona ko akunda abana banjye rwose pe akankunda hari ukuntu umuntu agukunda ukabona ko agukunda by'ukuri kandi nyine twe twahuye nyine nasanze kuri uwo muhanda azi ukuri kose azi uko meze azi ko nigurisha ariko akankunda akanangira inama atari ko ubu buraya waburetse kuko najyaga nyura abagabo hakaba uwo nyuye akajya akazanwa no kumbwira ngo sinikindi ubundi akwishyura pe ni amafaranga twavuganye ariko sindi buryamane nawe ntese kubera iki ngo impamvu ngo nubwo uri indaya ariko ntusa n'indaya pe ngo ntabwo usa n'indaya na mba ngo ntabwo ibi bintu rwose ukora bisa nawe ngo ahubwo ngo uzabwire imana yakuremye ikuyobora aho ugomba kuba uri ngo aha hantu uri siho ugomba kuba uku nguku mukuye ku muhanda nyine simenye ibyo ari byo tuzanye tugerana mu nzu tuvuganye amafaranga niyo ngiye nageraga no mu rugo nkatanguranwa kwiyambura kuko njye nabo ugombaga guhita niyambura mbere na mbere nyine kugira ngo umukiriya dukore ibyo dukora yihuta agende nanjye njye gushaka uwundi kuko ndibuka ko haba n'igihe abakiriya babaga ari nka babiri baje baziranye bari kumwe umwe ukamuha agatebe inyuma y'umuryango undi mukaba muryamanye umwe akava agasohoka undi akinjira aribwo buzima urimo nyine nza ukabaho haribwo uwacyuraga hari igihe nabaze ku manywa nsanga haje nk'abagabo bane hari ukuntu umuntu aba ari mu rugo ukabona umuntu arakomanze mukaryamana mu yindi mwanya utambutse undi agakomanga mukaryamana mu wundi akaza agakomanga mukaryamana hari igihe abagabo icumi twaryamanye bazaba amanywa n'ibijoro nsanga uwo munsi ngo hoya niko kure uwararuhaga ariko ukishyiramo ko ayo mafaranga nicyo kintu cyabaga mu bwonko bwanjye nitumara kuryamana ndabanyatsindiye nkabaho ari ubwo buzima ndimo nyuma rero naje umuhungu yaje kumbwira ati se kuko ubu buzima waburetse urabona ukibereye tuzajya dusohokana n'ubundi kuko nanjye gukunda buwate cyane narara ntagiye muri buwate nkumva ni ikibazo utitaye ku duhinja ufite twari twamaze gukura twagiye dukura tuba tutangira materineri tuyivamo tujya mu wa mbere ubwo ndi indaya cyakora ntabwo barangije uwa mbere narabuvuyemo uwa mbere yarangije uwa mbere pirimire narabuvuyemo ariko nyine urumva nabasigaga mbakingiranye mbashakira urumva naje kuba indaya nyine yamaze urumva umuntu atangiye kujya kuri banki wabonye udufaranga bafatiye iyabo nzu noneho mbaha n'umukozi ubundi nawe ufatiye nkanjye nkafatiye iyanjye icyumba nasoro cyo gucyuriramo abo bagabo banjye kuvuga ngo niyo baranyica bari gusanga napfuye ngenyine kwari nk'uwo twamaraga kuryama najya kwambara ikote nkabona icyuma kiratakaye hakaba uwo kubwira nabyo byarabaye uzi akazi intambara ziba mu buraya ni akazi kabi cyane
hakaba uwo muryamana nyuma ukamubwira uti se nyishyura se ndakwishyura twaryamanye sindi mu nzu yawe haraho ngucikira mukavuga uti se wa mugani kwiyambura mukaryamana mwamara kuryamana wamwishyuza ati mabere ya nyoko suranyishyuza iki waranguye he so umubiri we wacuruzaga wongere no kuvuga ndagushota ugasenga isengesho ryo mu mutima rivuga ngo mana mbabaransiga amahoro akabara kwambuye nyina kigendera hakabugu twaye mu rugo iwe kuko ntaga abantu bose haba haro kubwira ati nge sinaje wawe uransanga iwanje mukagende iwe warangiza kuryamana nawe ati mbare gatatu sote se cyangwa nkurenzura urugo akakwambura hino nyambuye ntwite bwa ati so kugende cyangwa icyo kidanye fomoze nkasohoka nkagenda n'umubabaro kugenda urugendo rutari na ruto kugenda mwagiye na moto cyangwa afite imodoka wataho gataha n'amaguru ahantu kure ninjoro mu gicuku saa munani saa cyenda uri muri ubwo buzima mpaka uwo muhungu arambwira ati ariko nta kuntu uburaya wabureka washatse icyo ukora ati nawe reba ikintu warwara ntunabwire umuntu ngo ugende ufungure uncururize ntunabwire umuntu tugenda nibura waneke ziriya nyanya ndamwantere uburahazi ntabwo rero nta soni ntabwo siyo niyo namungerezaho burya ijambo ntiriva mu mutwe ijambo rirasigara nyuma ndatekereza ntariko uyu muhungu umbwiye gutya wa mugani ku muntu utarwara ngo utume undi reba ikintu nafungura ngo ncuruze ngo satani nawe ushaka kuko yakwigaruriye nyine akahita akuzanira amajwi akakubwiriza ese nujyanyemo ushoye amafaranga agahomba zongera ubona ndi gute tubyibaze nawe ntibyo koko reka nerekera amafaranga kuri konti nkabaho gutyo nyuma nza kuvuga ntariko nkunda akabari njya mu kabari buri munsi njya muri buwate umuntu ashinze akabari ke akaryamana n'uwo ashaka cyangwa uriya musore ujya umpamagara njyana kuri ku mahoteli undangira abakiriya ajya mpamagara nkasimbuka nkasiga abantu banywa si byaba byiza ntamwantuze n'ikindi warambwiye ngo nshake icyo nkuru uzantera inkunga nshaka gukora akabari biri kurimo ntibindimo twahuye yarampamagaye ari mu gitondo urumva twabonanaga rimwe na rimwe yaje kundeba nk'umuntu akunda ntitwabanaga mu nzu abiwe aba munsi y'ikibuga cy'i Kanombe naramuhamagaye aramubwira ngo nshaka gukora akabari twahuriye hano mu mujyi hafi hano bubatse hano hari akarere mu gitondo kare ndabyibuka ari kumwe na shebuja mu modoka yampaye 300,000 by'inkunga bibariye hamwe arabimpereza mu gitondo 300,000 arigendera na shebuja bakomeza urugendo nanjye mfata moto na 300,000 mperewe ubusa yo gushaka icyo nkora yaragiye ngura intebe za parasitike ngura amameza mashyashya ngura bafure umushinga w'akabari bwo ndawutangiye ubutaha tujya kugura televiziyo nayo arayinyishyurire iry'itanu arayingurira ntangiye akabari noneho mfashe akabari akabari rero satani yaragiye arakamamaza karakomera cyane cosmos yari inyuma y'amatagisi vatiri niho nari naragashinze mbona abakiriya batandukanye aba bakina tennis serikire aba abantu bose batandukanye nkagira abanyakenya bahakundaga cyane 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 mbaho nyine ari bwo buzima ndimo mva umukiriya nyine ufite amafaranga wankunze tukatahana kandi nabwo akanyishyura kuba kunywera iwanjye ntabwo byavuga ko turi buryamanire ku buntu twajyana muri hoteli twajyana iwanjye twarajyanaga haba muri hoteli haba byose byabaga ari meranje byaterwaga mbega n'umunsi cyagennye uwo munsi aho twumvikanye nkabaho muri ubwo buzima n'akabari byose mbivanga usinze nkongera nkamwishyuza ibaze ko umuntu yakwishyuye ubizi ariko yamara gusinda ukongera ukamukorera indi fagitire ubundi ndabagirira imbabazi njye barazingiriye nta mpuhwe nza kuzaba indaya noneho niba wampa amafaranga twumvikanye wasinzira wanyweye nkakuramo no mu mufuka nkayatwara nkayamaramo wambaza ute se ko nari mfite amafaranga ko nayazanye hano agiye ko twari babiri njye nawe wayanyeretse umuntu uzi ko mfite akabari
nakwiba ntese ngo nyamaze iki ziko se ndi umukene akomerwa ese ubundi wagendanaga ngo ntese ubundi yarangaye ngo hari 60 ese warugiye kugura ikibanza ubundi wagendana yose kuyakoresha iki akomerwa kigendera none twa amadolari 500 atwara rimwe kandi yaranze nk'inyangamugayo nka boss nka nyiri kabari kugira ngo rero ubwa ntubwo ntibura yatakaye nubiri ko afi yatakaye turi nko kuri moto yaguye byahe ko nene nayajyanye se mbaho ndi muri ubwo buzima niba kahita nshyira kuri banke aka amafaranga yo kwa satani ntashobora nakamaro yakumarira ntibishoboka naje ku kabari kaje nakamara imyaka 5 noneho ndibuka ko rimwe muri mwese Ramazani Mariamu kabari kanjye kabaga gafunguye mu gisibo ko karacuruzaga kandi nitwa Mariamu nzi ko Imana itabyaritana byarwa niko bari barantoje nzi yuko nyine nitwa Mariamu wize n'udasare ariko muri mwese Ramazani bati kwa Mariamu kosimosi kwa Mariamu niho turi niho twice niho turi kunywera bati kwa Mariamu muri mwese Ramazani kwa Mariamu ikabashobera ngo umuko nguko akabarira noneho nashedutse nyirenza ambwiye ati rero hano hantu hari aha famiye twahagurishije none nje kuguhuza n'uwo haguze ese uhaguza yitwaga Haruna ari umusilamu ambwiye ati sinumva ukuntu witwa Mariamu gacuruza akabari cyese bishoboka bite tiswabuze ikindi kintu wakora muri no se mu bapangaye bose mbona uno mugabo yari afite niwe mbona w'umwana mwiza ariko se nafata kashi yavuye mu nzoga atahubwo njye kuguha piriyave ishira umpe inzu yanjye kuko nkeneye kuzikora yampaye piriyave akazajya aza kunyibutsa ngo hasigaye iminsi 12 akatsa imodoka aje kukubwira ngo harabura iminsi 12 ngo umpe inzu yanjye akongera akagaruka ati uzihangane ntuzangore umvire mu nzu harabura iminsi 9 akongera akazagaruka ati uzihangane harabura 5 paka iminsi irangiye naje kuva mu nzu ye ngize numva n'umujinya umuntu uza kwatsa imodoka akubwira ngo kandi ubizi ko yakwandikiye piriyave wanayisinye ubwo nashyizeho abakomisiyoneri bampegera ahandi ni muri akabari umukomisiyoneri ati nabonye inzu mu miduha umwe ati nabonye rwa rutabure nkareba ukuntu nzafata abantu bo muri seri n'abanyweraga iwanjye nkababwira ngo ndi rwa rutabura ndi mu miduha ahantu hadasobanutse bikanshobe nabaga ku muhanda kuri kaburimbo nkawo nkahanga bon nkaba namara kwagubwa ibikoresho birabitse amafaranga niko njya kuri konti ndotira tunywa abanze nka nyiri kabari avuga ati mabuja tugurire se nkagura kazinduka mu gitondo nta na gahunda umuntu yaguha icupa gusa gusomeje rimwe wanywa abiri atatu ukirarira nawe ukavuga uti babahe bakaba babahe bakinjira ugashiduka wishyuye 50 nkaba ndihuse ngiye kuyarutira ngeze gute nkishyura amafaranga navuga ngo nyuma naje kugurisha n'ibikoresho byose by'utubari mbona narabuze inzu noneho ubwo muhaza mugenzi wanjye umwe wigeze kuncumbikira kera ari wanyigishije uburayi yaje kugaruka mu Rwanda aturutse Kampala arambwira ati ariko gutuhira mu Rwanda ntise wajya ngo ngiye ati ngwino nkwereke tufashe Trinity tuba tugeze Kampala ubwo abana nabasize mu Rwanda n'umukozi ubwo abakomisiyoneri ngo bari guhiga akabari ibikoresho ariko byo narabigurishije nabyikuyemo ngeze Kampala n'udufaranga duke tusigaye kuri konti ngeze Kampala noneho nkafata rogi wishyura buri munsi nkahamara ukwezi noneho menye ko bajya kunywa inzoga za Kampala menye ikigane nagiye nkajya njya mu kabari nkabyina se nakubwira noneho nkajya nkora ndi mu mashiringi Kampala noneho nimukiye ndavuga ni Kampala ubuzima bwabo buranoroshye bangira inama y'uko ufite n'amafaranga makeya ko miliyoni yaba ari turuwasa yacu nkavuga nti ibi bintu ni sawa rwose vuga nta hantu nzahashinga akabari ahubwo waba ariho nishingira akabari byakoroha ndakujya Nairobi menyanye n'umuntu wa twamenyanye kuri hotel Kapi arambwira ati nkwemvise iwacu wasura nta kibazo ati nakugura itike ndi hari kwetoranya abwo kuko ntisawa turabyumvikana tugenda kuri telefone mpaka ngera Nairobi turabonana mpamara ibyumweru bibiri ndiwe ujyanwe n'uburayi n'uburayi nta nubwo ntafite nakenge kavuga ngo nagura n'igitenge nibura cyangwa ikanzu wenda nkaba naza nkayigurisha nkabona ibyo se numvaga reka numvaga nyine mfite akazi ngomba gukora ako nyine ku Burayi
ntatekereza no kuvangura urugendo nakoze nibaza rw'iminsi ngaho ibiri yose ndi mu nzira ngure naka kantu nzagasubiza reka da ubwenge ntabwo nari nifitiye nka ubwo Nairobi mamara iminsi ndagaruka njya Kampala naho yewe uwo muntu wa Nairobi we irambonyemo uwo muntu anambwiye ati wambabarira nkazaza nkagusaba yari umudivorce nkazaza nkagusaba nkagukwa ufite abana babiri ati nkagusaba nkagukwa ngira ngo ni burage ndamwemerera yaje kuza mujyana ku mama w'inshuti yanjye wari wubatse turamwakira ntanga amafaranga yo guhaha abona ko ari ibintu bisobanutse bizima bamubwira igiciro cy'inka afata umwanzuro wo kuza kunkwa bamubwiye ati nkawe mu Rwanda igura 600 nzungu utanga inka bitewe n'ubushobozi ufite aravuga ngo oke nzayamukwa duhana umunsi yambwiye ati tegereje mukuru uri muri Japan nazaza kuko uwo muntu ni umudokiteri wa hospital Kenyatta aramubwira ati noneho njye ndumva mukuru wanjye twabyemeranyijweho ndumva ngomba kubabwira bitegure yari azi ko hona mujyanye ariho bandera ko mbe ndikodeshereza tubabwire bitegure nzaza ngusabe ngukwe ndamubwira mpita ako kanya mbonye ko biri seriye kigenda n'indi Kampala nyine ndi muri ubwo buraya mpita mubwira nti hoya nti hahandi bandera hahandi nyine mba ntago umugabo waho baramwirukanye mu kazi ntago afite ubushobozi bwa kwakira abatesa amafaranga ko nzayakoherereza uko yabaha ko tuzamara gukora ubukwe nakatishije itike z'indege ebyiri duhita tujya na Europe mariage yindi hari naho hari kuba gusaba no gukwa mariage nyirizindi kabera mu Mombasa kuko ari hafite umuryango ndamubwira nti reka reka ndabisubika kumbe nibwira ko arenge mbisubitse kumbe yari Imana idashaka ko ngenda ubwo ndi Kampala ndi gusinda sinakubwira navuye ubundi Kampala nje naha njye kugurisha ibintu mfite byo mu nzu nkitwarira abana banjye b'abahungu babiri abahungu babiri bashorere bakurikirana umukuru ni umukobwa nkumva ko umukobwa we ari kurangiza primaire ubwo ni wawe uri kwasa naje kumuzana naje kuzajya kumuzana aba indaya zangereye inama zirambwira bati ni gute bakurerera uhari uriho indaya nzima barayirerera ikorera amafaranga ubwo barambwira ati uzajya kuzana umwana wawe naje kumuzana aba ubwo wa mugore yaje kubana n'umugabo wanjye yego wa mugore nyine wansenyeye yaje kubana n'umugabo babana n'umwana wanjye aho bati mukase umwana warerwa na mukase mukeba wakurerere tubwusura indanya bake nti koko nibyo indaya imwambwira ati ndashyiramo ipantaro ngo uherekeze ahitaga kararisa aye nana isanze mu buranye nibumenyereye ndaguherekeza turagiye tubeshye bamutwime tuba turagiye babaga ku gisozi tugeze ku gisozi rero dusanga umugabo ntahari hari umwana na mukase arandeba mukeba wanjye azunguza umutwe maze kuzunguza umutwe ababwiye umwana wanjye ngo ngugenduza n'isahane se ngo nguze ngo nguhe ibiryo wangatwe njye kumva nicaye aho ntekara natangiraga materineri ni gatoya baragiye kazanye isahane baragahaye umuceri n'amashu se nzabyibagerwa nicaye aho hanze ndi kubireba umugabo yaraje hashize umwanya ndamwantu urampa umwana wanjye ntumumpa ngo muguhase mu buhe buryo ngo ujye ajya kumurerera se ufite ubushobozi ufite iwanyu se wasubiye inyuma kumbe ngo ikintu cyatumye azana umugore yaje kubivuga nyuma ngo ni uko nta muryango nari mfite ngo mbyare baze kumpemba icyo nicyo cyonyine nakoze kikosa umugore se ngo uzabyara ngo si muryango ntuze kuguhemba ngo kandi ngo nguriya we nashatse ngafite umuryango ngo wafite basaza be ngafite bakuru be ngafite nyina kurumva nitubyara bazaza kumpemba ko ariko we twarabyaye ntihaboneka umuntu uza kuduhemba icyo nicyo cyaha naba narakoze naramukoreye namubwiye nti urampa umwana wanjye ntuma ati ndamuguha se uramujyana kwande sinumvishe ngo uri indaya nti nishaka mbe ndi n'indaya imeze ite urampa umwana wanjye n'uwanjye uramuma munyereka ubuyobozi bwanjye ntago kino ari cyagiye urampa umwana wanjye abona ko ndi seriyo Kararisa nabo bayunzemo amaze kungamo nibwo yaduhaye umwana turamutahana n'udukamambiri yambaye n'utwenda tugenda uko nta n'imyenda ye bampaye tugiye ngo habaga abantu babarura mu mudugudu nyine abana babana n'abanyina bakora umwuga w'uburaya babamambaza imyaka afite ndababwira ko
maze kuyibabwira bagatangiza materineri bakajya bampe gice nanjye nkishyura igice biza kurangira noneho bana bafashe kubishyurira abana nyine bagiye bavuka muri ubwo buryo bakabishyurira umwana aragenda ariga amaze kwiga noneho ari mu wa mbere icyo gihe nibwo nari ndi Uganda ari gukora icya leta primaire nibwo namanutse ubundi njye ko kuvuga nti we wazajya muri secondaire mu mu Rwanda watangira uwa mbere njyewe noneho reka ngire gute nigire reka noneho bano bajyane muri interina Kampala noneho nimara kugeza muri interina Kampala nzahita telefona wa mu dokiteri ngende tube tubana muri vacances ngenza mbatore mbajyane na Nairobi cyangwa se nibitanakunda ibyo shinge nakabari kandi Kampala kuko Kampala amafaranga yaho ni make cyane gushinga akabari n'ubuzima bwawo ntabwo babigoye n'amazu ntabahenze cyane nkatwe namaze kubona nyine imibare nayiteye neza nzambo numukiyungurira ibikoresho naje nahamagaye umuturanyi nyamwana ishati urungurira ibikoresho byanjye ndagiye tsanga abana mumboneye none hari ko mu gipangu hakaba habaga mu mama uhora unzengereza wambabare tukajyana gusenga tuga nta uko yarabimbwiye hari hashize nk'umwaka wose wambabare tukazajyana gusenga wambabare tukazajyana oya yari mu mama w'umukristo kataha nasinze mbasindira nkajya kubakomangira nk'sasabaho ntahiye nkicara n'inzoga ntahanye nkayinywera muri saro yaba ari abakristo bakanyihanganira nkababwaniriza abantu banyweye baraganira basi narabaganirizaga bagatega amatwi ubundi nkataha nyamara akambwira ati noneho kutasinze wambabariye nyine ubwo mvuye i Bugande twambabariye njye gutora abana navuze ko ubutaka bw'u Rwanda ntazongera kubugarukaho ukundi abana banjye nari mbajyanye nta kindi kintu nari nsize inyuma nagombaga gukomeza njya Nairobi abana bakiga Uganda aho b'abahungu umukobwa akazajya yiga inaha yazarangiza ataha ku nshuti yanjye w'umumama nari mfite nayo yari indaya ariko yari yarashatse nkavuga ntazajya atahayo namara gutahayo narangiza nawe nzamujyane umugambi nawe unogeje umama arambwira ati wambabare ko nkuraretse kenshi ko nkwinginze wambabare tukajyanira rimwe gusa avuga nti ariko wa mumama we ngiye wampereye ubundi uzayibonamo amafaranga barakuntumye uri gatumwa uri igiki ubundi uzabona icyo wahere nti ngo uzase tugende ariko ari nko kumwikiza twaragiye tugeze ahantu yanjyanye gusenga hari mu cyumba mu rugo rw'umuntu nyine hari abantu benshi bahahura abasengera nahasanze umumama nabaga nambaye ibikomo by'amayivari biva bikagera aha amasheneti sinakubwira amaherena sinakubwira ibintu byose iherena rigera nk'ahangaha ibikomo amasheneti yari ja nujuje hano hariho design z'inzembe mpageze rero umumama twagiye gusenga akimbona basamiye nko navanga nko kunsamira nko hejuru abarambwira tumve ko Imana ivuganye nawe abaransamye ngo Imana yakurinze gupfira mu mahanga ngo Imana iragushaka uzayikorera uyivugire wowe uzakiza imitima y'abantu benshi ariko ubu yewe ntasaze nyine njye nkabireba hari ibintu bikubaho ukajya ugira ngo urarota naho muri nkavuga se uyu ni umuntu ni umusazi muri mu masa atandukanye turi mu masa atandukanye nyine ibintu ambwiye Imana iranshaka Imana iranshaka se Imana nyamana yaremye ijuru n'isi iranshaka se duhurire nkayikorera ikize nkayikorera nkayikorera ikize Imana natashye numva ngo ija Imana gusa nicyo nacyuye ngiranshaka njyewe nkayimarira ikize Imana njyewe se ubu utarana nize ngo nibura ngo mfite n'amashuri iyo Imana yabinshaka ngo nyimarire iki ndavuga ntewe ibi byo ndabisetse naratashye ako ndavuga nturi amugore agera n'umunwa uwo ngo waguhanuriye oya wandaritse yaho wanjanye wo mu gipangu uwo mugore agira umunwa we ntajya kubwira uriya mugenzi we ngo nagiye mu mahanga uriya mugenzi we n'ahantu nzi kubera iki yavuze ngo Imana yandinze gupfira mu mahanga ngo n'ubu namaramaje ngo nkeneye kugenda ngo kandi nzagwayo nturi amugore agira umunwa we nta mugore n'ubundi njye si nkunda n'abagore yiriwe nyinginga mbungana kugira ngo ajye kuntaranga koko
ntubwo yababwiye ko ndi n'indaya rero ku mutima ariko ndi gutaha nibwe naratashye njyana umujinya kuko uwo mugore yagiye kuntaranga kuri mugenzi we kare wamubwiye ko Imana ibyo mu mahanga n'ibiki byose nge sinumvishe ko ari Imana ibivuze nyirizina cyane ko narinzi ko Imana itabyari itanabyarwa niko bantoje sinarinzi Imana ikwivuga navuze nti ntago ibintu bishoboka uriya mugore yitwa Mama Sylvia ni Mama Sylvia ni wagiye kunteza uriya mugore wundi mugenzi we niho wamvuze ntaha namurakariye naratashye ndasinda kuruta iyindi minsi yose ndegeze nsinda baze kuba wiriwe mu rusengero kuva mu gitondo kugera saa kumi n'imwe wataho ugahitira mu kabari aho guhetera mu nzu kandi ubwo Imana yakubwiye amasezerano ariko uti ni umuntu nanga kubyemera mbonye Imana ibonye ko ntabyemeye iyigushaka Imana ntiyabura aho igukura wajya munsi y'ikiraro nta hantu wayishishira kereka yatari igushaka cyakura ari wowe wowe ubyishakamo ntibyakunda ariko ari Imana mu bumana bwayo igushaka ntago yabura aho igufatira yakoresheje undi muhungu uzi twari tuziranye tuziranye gutyo twabanye naye mu gipangu mubona yigenderanye nari umuhungu w'umusirimu ujya ku kazi ntazi ibyo akora ntazi imibereho ye hari ukuntu ubona umuntu mu gipangu ariko utazi ibye arambwira ati mama nati ko mbona waretse kakoza kujyana ahantu gusenga ko nituvuye nzakugura mitsingi ndavuga nti papi rero umwe yakungura mitsingi ntaho ndamwumva tuvuye byibuze namba n'uyu avuga ariko runzanye ku mugore ati hoya ntabwo nzakujyana ku mugore twagiye ku mugabo umupasiteri tukicara nk'uku nicaye n'uwo mupasiteri turi kumwe umupasiteri yarandebye kundeba gutya guhuza amaso yambwiye ibintu ubuzima bwanjye bwose kuva mu itangiriro kuva nkiri umwana arandeba arambwira arangije ambwira ikintu kimwe ntigeze mbwira n'inshuti yanjye nzi njye njyenyine ku mutima wanjye ngo uravanga Imana ntivuga ariko Imana iravuga iki se warakinganirije haraho nzi niho ya mpita amenya ko Imana ivuga ndavuga nziko kuko ya Imana ivuga ngo wabisetse narabisetse ariko ibyo kuwa mama narasetse ndakwenkwenuka mvuga nta banyamitwe bababeshe Imana iranshaka duhurire hese Imana se gute nshaka se mu buhe buryo inyura mu muntu iteze mu mugore noneho kumva ko bidashoboka maze kumbwira nibwo namenye ko Imana ivuga ndayibwira ati rero nimbura Imana ubwo ndi gutaha ambwira ati urashaka Imana uyikorera uzavugira Imana uzatanga ubuhamya bw'ibyo wanyuzemo aho wanyuze hose Imana izatuma uyihamiriza tuwo uzavugira Imana kandi uzaba umukozi w'Imana udasanzwe kandi ariko ye abantu bitashoboka avuga nti nimbura Imana ndi gutaha ubuse nakira ubusambanyi nzaharya ikize ubuse ubusinzi bwo nabureka gute ko naje kunywa inzoga cyane mbatwa n'inzoga kweri sindaga saa tatu z'igitondo avuga nageze mu kabari kare noneho umupasiteri arambwira ati rero mbonye ushaka kuva ku butaka bw'u Rwanda ariko ntabwo Imana igukundiye iragufashe pe maboko y'Imana aragufashe kuko hanze ushaka kujya uzagwayo ambwira ari uwa kabiri ndavuga nti Imana ngo noneho sinkigiye ngo ndebe ukuntu nahurwa inzoga nabyivugishije gutyo naraye nkwanirirwa nkwa uwavuye gusengana none kwa wa mupasiteri ndaranywa nirirwa nkwa ndaranywa mu gitondo nabyutse nahuzwa inzoga numva umutima wahennye numva mbwira Imana ngo wambabare nkabona imbaraga mu mubiri kwicara ntkoga ntabishobora kwicara ntabishobora ari ugushaka agasonga bugareka kucaza nk'umurwayi numva ahubwo najya kwa muganga bagashyiramo amaserumu numva nta mbaraga mfite numva nta mbaraga namba ni ntahagarara ngo bikunde nuko naretse inzoga sinongeye no kuzitekereza ukundi kuva uwo munsi bihita birarangira biba bivuyeho noneho rero kusambana ko ane semana nshimye koko nzajya gusenga nzataha se n'igiki ko nta mugabo ngira ko nta muryango ko abana banjye ari bato nzabigenza ni n'aba bana wa mana we icyo cyo ntugishobora ntubone nibwo nzamenya kuri n'Imana ubundi sindanabyemera ngewe nkurumva
nari ngoye nari mfite umutima ngo farao yari inangiye wanjye warukabije mfite umutima ugoye ugoye pe noneho mbwira imana nte noneho itangira kunkora ku bwonko nkibuka ukuntu umuntu abanza kwiyambura cyanye n'umugabo kandi akosoboka kubona imana umbere yo guhora niyamburira abantu ubyibushye umugufi umuremure nzabaho muri ubu buzima ntiyamburira abantu mbona ko none hari igisuzuguriro kandi mbere nabonaga ari fiyeri ari akazi ariko none itagira gukora ku bwonko ntangira kubona ko ari igisuzuguriro ntangira kubona ukuntu umuntu wese akureba ubutaka kuba wicaye wakuyemo imyenda kandi mbega ubuzima bubi imana nakurira ni umuruho uzankureho uriya muruho ubu ni uko igikara uzanye inkweto zinuka ndavuga nti mana we ndavuga nti mana we kubwira ngo nsoma katanabikeneye ndavuga nti mana nunkura huriya muru uzaba unkoreye pe cyakora mana none uzashakire n'ubundi buzima buciriritse butoye ariko burayo bunkize pe tuzi ko ari umwanda ubwira agenda ikora ku bwonko najya gusenga rero imana ikunda abantu burya ihamagara abanyantege nkeye kugira ngo ibahindure abanyembaraga najya imbere yayo kambwira ngo umwana wanjye ntabwo uzasubira mu byaho ukundi njyewe kwawe no kudakomera nta buzima nahura n'abantu urumva ubuzima bwahise bumusharirira inzu nabagamo nkora mfite akabari parika n'amamodoka ntashye amavatiri atandukanye abaje tuje kurarana bazifite ziraraho ku muhanda niho nakirijwe rero aho wakoreye ibyaha aho ya nzu nasambaniragamo niyo naje gukirizwamo ba nyiri inzu birabashobera mu gipangu birabashobera bakavuga bakampa amezi abo tuziranye bakavuga yakizwa suriya ni amezi atandatu umpaye umwaka umpaye ibiri ati namara itatu tuzamenya ko koko yakijijwe tiburaya ni nk'umugabo yakurikiye mu rusengero yabonye ufite inote yagiye ashaka buri muntu akavuga ibye byose bikangeraho undi ati buriya si umugore nk'uriya yabuze ikindi kintu yakora yabuze si umugabo wamutunga agiye kwirirwa abungana bibiliya yikoreye bibiliya ku mutwe bibiliya se urayikorera buri muntu wese nyine akavuga uko abyumva maze kubatizwa nemera imana ndabatizwa maze kubatizwa mpura cyakora nagiye kanyarira mbwira imana ngo mana ndakwemereye ndaje ariko abana banjye bazige nibatiga rwose nzaba indaya niko nayibwiye uko nguko ni uko nari nzi gusenga nyine ntinibatiga njya numva ngo abana b'abakozi b'imana ngo ntibiga ngo birahagarara ngo ejo bikanga nti rwose ikintu bita kutiga cy'abana sinzakihanganira bavuze ati ibyo nabyo nari nkuze ku mutima ni nk'aho yansubije ati nari nkuze nabiteguye kera ababishyuriraga n'ubundi nitwa indaya bagomeje kubishyura kandi nitwa murokore ngoma nsenga ngoma nsenga amajwi ya satani umwe muri bo ati twebe kuriraga abana kukuri indaya none ntukirara amajoro bagenzi bawe baza kurekarama ngo ntukire indaya tubwo tuzabakuramo nabyumva nkajya imbere y'imana ntiwabyumvishe babakuyemo gute naramubwiye ntariko ndashaka kukubaza ubu ngubu kuba ntakiri indaya nibura nahura n'umuntu nkanamubwiza ukuri nkanamugira inama nibwo umwana wanjye mwanze kumwishyura kuko ntari indaya neza ntimunzi indi ndaya aho nabereye indaya se nakuyemo iki kuba umugabo atamvaho ngo aryamane n'umwana wanjye ko muzi ko ayo makesi akunda kubaho cyane k'umugabo kuva hejuru akajya no ku mwana wawe mukamusangira kuba imana inkuye muri icyo kintu birabababaje bene ako kageni niko namubajije kuba ikibazo cy'uko atazishyurirwa kuko ntakiri indaya kandi munzi igihe kinini mwaransuye mubona ndi indaya muzi aho naberaga indaya muzi inshuro nazaga amaso bayakubise nza kwivuza araceceka burya imana itanga ubwenge namusubije uko araceceka maze guceceka nkomeza nkisengera nkabwira imana ntibirebe imana ikagomeza kubanangira umutima niko nabivuga bakomeza bakabishyuranya nkomeza gusenga nabatijwe nahuye n'umuhanuzi yaje mu mubatizo wanjye twasenganye gake barambwiye ngo imana igufukuriye ngo iriba ugiye kunywera iriba mvuga se iriba ko nzi kano mu cyaro iriba i kigali ribaho gute impuza n'umumama maze kubatizwa binyuze mu mwana wabo wari uje mu rugo aza mu rugo nyine aje kundeba njyayo njye maze kujyayo nibwo uwo mumama yambaje ati si we watetse nti ntabwo natetse
ati harya ufite abana bangahe ni batatu ati muri buze igihana abwira umukozi atongeraho Mariam ararya hano n'abana ntabyo namusabye kumbi ni ryareba yari yamwengiye kubanyweraho ko yari ibize nyine ku ruganda giye gutangira kunkunceshamo umumama twarariye na nimugora avuga ati muse tumurye kandi niko yabanaga mu gipangu twarengaga nk'ibipangu bine cyari cya gatanu tukajya kurya ariko tugataha muri ya nzu yatugaburiye ngire ngo n'amezi umunani nkajya ku musozi nkasenga abana bazi ko bari bumanuke bakajya kurya imana yamuhore izamumpera umugisha ndagize neza navuga ngo njya mbere fondasiyo y'agakiza kanjye kuko ntabona nibura n'ibiryo kuko inzu yahise iba ikibazo urumva inzu nabagamo nkora mfite ubwo busambanye mfite nako kabari byose nta na kimwe nsigaranye amafaranga yose yarashize ibikoresho naragurishije by'utubari byararangiye amakesi intebe ibintu byose naragurishije ntangiye noneho mu buzima nta muntu turi buryamane ntangiye mu buzima bugoye n'amafaranga yo gutega nkayabura telefone barayiba mbura na telefone umuntu ntiza agatelefone k'amatushi nako katamaburo amabura agataka rukayatoragura ukongera ugasubizamo ugahamagara nkajya gusenga n'amatike ntayo hamwe tugakoresha amaguru nkava i Nyamirambo nkagera Karuruma gasyata n'amaguru nkagishira mu musozi nkawurira gutaha bakanterateranya bisi yari ikishyura igitano bakampira igitano nkishyura naryo ntarifite nkabona ubuzima buzabaho nzongera kuba umuntu nari nzi ko bitanu umuntu atakongera gutunga bitanu nawe nkavuga ngo nibura sinzatunga bitanu ariko nibura sinzajya gushya ntajya menya ubwenge ngenda menya ko abanyabyaha bazashya aravuga nti ubona ari kuzashya koko byonyine igishirira kirangwaho nkumva ndapfuye ngo mbwira kuzashya ubuzima bwanjye bwose ngenda nyine nkunda gusenga uko nakundaga kujya mu kubyina ku wa mbere kugeza ku cyumweru menya aho nzajya nsengera kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru nkamenya aho nzajya ku wa kabiri aho bazasenga ku wa gatatu aho ku wa kane aho ku wa gatanu kugeza iminsi irindwi mbaho gutyo uwo mama nkaba nagiye kanyaranye n'abana bakibwiriza kujya kuryayo inzigera mu mezi icyenda sasa yarabuze ubwishyu nyirinzu yampamagara nti ndi gusenga ndacyasenga Imana ntanyirukane nkataha nkafungura ati ndi Imana sinzagukoza isoni ubwo naho nagiye gusengera Satani rimwe akambwiriza nkirirwa ndira umunsi wose ntubose koko ntirebaho nanyweraga inzoga nishyura 30 mu isagonda ntibazabona bantereye ibintu hanze ntirebeze gitifu w'akagari yaje kuntera ibintu byahese kari amajwi yabaga mbwiriza zegitifu yabaga yaje Imana ikubwiye ngo sinzagukoza isoni ntigukoze isoni ariyo yabivuze ntazagukora kerekana wikoje isoni yarambwiraga ngo nutankoze isoni nanjye sinzagukoza isoni rimwe noneho wa mugabo wandangiraga abantu ku mahoteli Satani abazi igihe uri ufite ikibazo akagushakira ubutabazi bwe atavuye ku mwami Imana yarampamagaye ati wa mupilote mwajyaga muryamana ko yaje kandi agukumbuye uzi ko agukunda hari harimo n'abapilote ariko uryamanaga n'abantu wari ugeze ku rwego ruhuriye n'abantu bakazi n'abantu bakomeye hari umupilote twaryamanaga muri Steep Hotel mu Kiyovu watwaraga Kenya Wise twaryamanaga anankunda cyane anambwira ati rimwe nzafata uzafata umwanya tuzabivugana antware nsigare na Yorubi muri hoteli akomeza agenda yajya nyuma za nkanahane twarabyumvikanye rwose arambwira rero kuko yari azi ko uwo waduhuzaga yari azi ko muri make turi inshuti twe tumaze kuba kunuryamana n'umuntu bitewe n'uko mugenda muganira n'uburyo umufata ko yabonaga ndi umuntu muzima akazajya ngira niyo mpamvu ngo nsi nkanywa inzoga ngo nywa juice yageze kuho ambwira ati wa mupilote yaje kandi aragushaka wakwihangana ukaza kumureba kandi ubwo ndi mu kibazo cy'inzu gikomeye ubuzima burakakaye ngisha umumama umwe inama twasenganaga nawe wavuye mu Burayi arambwira ati rero aho sinabona icyo ngusubiza umwanzuro ni uwawe ndi mutima urambwira uti ariko se nimuryamana wavuye ho agakiza areba igihe umaze usenga areba imisozi wuriye areba igihe wiyirije ubusa areba ubuvumo winjiyemo uzongera koko utangire zero kubona ayo mafaranga yo n'umwe atazagira icyo akumarira ndavuga nti ndamuhakanira ariko mu kumuhakanira uwo kuko yari yizeye ko ngenda kuko urumva nta yari akijijwe uwo mushoferi wabandangiraga waduhuje atari koko gusenga gutuma umuntu atabonana n'undi atabona amafaranga uzabahute ndavuga nti rero aya mafaranga reka nyihorere mpita nyizimya telefone
ndabireka ndihanganira avuga nti Imana nzakurebe Imana yaje kunkora igitangaza kugenda ngeze mu mezi 9 y'inzu njya naho hantu baje kugurisha inzu barambwira bati twagurishije aho twaryaga hafi yo mu rugo twagiye kugura hagari ubwo Imana yawe ifite uko izabigenza igihe nyine cyari kigeze cyabo baragurisha barigendera ntangira none Imana yambwiye ngo ndwiteka ugiye gutangira kwitekera kwitekera ubwo nuko umuntu azampa karoti ndakampishu ndakazampa umuceri ndakampa amakara cyangwa akampa amafaranga senkisa nkagura amakara mbega ubonye amafaranga we bitewe n'ahantu uhagaze ni wowe umenya icyo uyakoresha nimba umuntu aguhaye igihumbi uzi ko ari cyonyine ufite urashyinda ushaka ubufu ushaka inyanya ushaka ubunyobwa urye nyine ibijyanye n'uko umeze ariko ukomeze wubaha Imana hagomeza nkubaha Imana muri ubwo buzima bukomeye umpaye senkisa tunywa agafanta kumbe ntazi ko mu rugo nasize abana batatu naryamaga mu nzu n'abana batatu nta n'amafaranga 500 mfite kandi nkanarota nkanarota nta na senkisi iri mu nzu nkakinga nta 500 dufite abana bwira Imana ni semana ko ashimye y'amezi atambutse ubwo none uno munsi biragenda bite nabaga nibwo nubwo buzima umpaye senkisi nkajya kugura ibijumba bya turuwasa ku mufungo kugira ngo turye tukarenzaho mu kariroba y'isukari tukinywera nkabwira Imana ngo nguhaye icyubahiro ko ngaburiye tukabaho gutyo abana bakabura inkweto ze cyabiri abana bakambwira ati se mama amaherezo azaba yahe umukobwa ageze segonderi aravuga ati se mama bizagenda bite ubuzima ngusizemo nsanga ari bwukirimo inzu amadeni ntajya ashiramo ahora mu madeni amezi agera ku 9 y'inzu Imana ati sinzagukoza isoni nkagomeza nkakotiriza nkasenga none ingira ikinya ingira ikinya mba umuntu w'umunyamubabaro ufite ikinya ufite ibibazo nyine ariko nzi ko bizakemurwa n'Imana kandi ndavuga nti nitana bikemura n'ubundi Imana najyaga mbwira Imana tuba kugira ngo ngiye nongere nsambane nitwe indaye ngewe bazangonge mpfe niyobura ariko mpfe nongeye kwitwa umuntu wamenye Imana ungiye gusubira tena mu byaha nkayebwira nti ngiye bazangonge mpfe nipfire aho kugira ngo nongere kwitwa umuntu wiriwe mu rusengero wongeye gusubira gusinda no gusambana n'ubundi ni ugupfa n'ubundi nzapfa nzampfire iwawe aho kugira ngo nzongere gusubira mu byaha uzambabare umpoze n'imodoka ingongana ipfire nibyo sengesho nasengaga buzima burankomerera buransharirira ukugenda usenga ni kugenda uhura n'urugamba satani ntago ingamba zose zituruka ku mana hari nizo satani hagurutse kugira ngo ikunanize wongere usubire aho waturutse kuko yari izi ko ibi bintu nimbivuga bizagira abantu benshi bifasha akavuga ati reka munanize acogora atarageza ubwo yabivuga ko nageze kuri mana satani ni umugome nageze Kampala icyo gihe njya muri ubukoka mu Bugande ntangira kujya gusambanira Bugande ku munsi wo kuwa mbere Bugande bari umunsi ukazi muri ako kabari abanyarwanda bose baba bariho niho wasanga abanyarwanda kazi kuwa mbere bari umunsi ukomeye waho narahageze ibaze nari umunyabyaha umaze imyaka 11 mu byaha ariko narahageze ndikanga narikanze shesha n'urumeza kuko narahageze nsanga abaza kumasura kubyinira abantu mu kabari baraza n'agasutiye uku nguku n'agakariso bakabyina n'akagakariso bakagakuramo bakagatera abakiriya bakabyina bambaye ubusa ni bwa mbere nari mbibonye ndavuga nti noneho naje ku cyicaro cya shitani ndavuga nti ibazaho nawe uri uwa shitani ibazaho shitani ibona ko indi shitani ikazi yirenze havuze noneho naje ku cyicaro cya satani mana we ntaha nihakorera Imana noneho hanze hava gute baba iyi si iriho ibintu byinshi bikomeye kandi mu by'ukuri bitwa abantu bareba bakabona ko ari inzira nzima ariko ni ugupfa hari abantu benshi ubone nyine ukamubona nk'umuntu ukabona ari umuntu ariko mu by'ukuri atakiri umuntu yarashize yarapfuye ahagaze niko nabyita kuko uwandebaga yabonaga atwaye umugore bagiye kuryamana muzima ariko yatwabaga atwaye umuntu wapfuye ahagaze atabizi ko yapfuye ahagaze ku buryo nageze ku rwego Kampala aho ngaho niho hantu hambereye hagashya mu buzima nk'uko navuze ngo ngeze mu ndiri yo kwa shetani niho hantu naryamaniye n'abagabo babiri ku buriri bumwe yego ku buriri bumwe abasore babiri barabara tuvugana amafaranga noneho nge kuko nari ntiwemenyeye ko wenda umwe yicara hanze mugakora ibyo mukora undi akinjira ubona sanze noneho baryama ku buriri bumwe kandi inzu ni shamburete nta nubwo umwe yavuze ngo mbe ngiye hanze y'urugi waryamanye nabagiye hagati umwe akora ibyo akora undi aryamye aho areba nta no kureba ku ruhande areba
umwamva aho ndanjyaho niho nakoreye ikintu nakwita ngo kidasa niho Satani yatangiye kungira umuntu udasanzwe mu kazi yanshyizemo natashye mfite ubwoba mu kugaruka mu Rwanda ntangiye gusenga ibyo byose bakozi b'Imana bakabimbwira tutare turi kumwe kambwa nta muntu nabibwiye cyo wajya kubivuga barambwira ati Satani yatangiye kuzajya gukoresha ibintu naye bikakurenga kwayoberwa nimba uri umuntu kwayoberwa icyuricyo mbona ibintu birakomeye ubwo sinasubiye ikintu bajyaga banjyana mu bapfumu mana nako yisiriho ibintu byinshi bikomeye birumvikana ko muri iyo myaka yose nagiye mbaho bikomeye ngomeza nsenga nihuse subona rindi ngomeza nsenga Imana ikambwira ati mwana wanjye nzakugirira neza nzagukuraho izina ribi umva ntarabimenyera avuga izina ribi ndareka kwitwa Mariamu kumbi sinari nzi ko ari izina ribi ry'uburaya nzaguhindurira izina karise mana koko byashoboka bite kagomeza nsenga ubwo hana amezi icyenda yaje kugera barambwira ati twebwe dusengana ko nitwabigenza none twafashe umwanzuro wo kugira ngo tukubwire gushakira indi nzu tuzakohereza priyave nta n'igikoresho cyanjye na kimwe batwaye kandi nari mbifite rwose byavamo amafaranga yabo pe byari bihari hari firigo ya burarirwa hari televiziyo byari bihari bari gufata bakagurisha ariko ko Imana avuze ngo sinzagukoze soni baranansezerera ntibaza no kureba ntibanampagararayo ngo barebe ko ndi bwimuka mwatu rufunguzo zo kurushyira kuri iriya nzu yindi ndigendera Imana izabampera umugisha kuko babonye ko byanze ariko barambwira bati Imana igufiteho umugambi kandi hari impamvu Imana yemeye kunyura aha hantu kandi irakuzi izabana nawe umunsi basezereye nibwo nahise mbona igitangaza mbona amafaranga ajya ahandi yimukira ahandi nkuko yamwiye ngo sinzagukoze soni yahisemo amafaranga yo kujya ahandi nimukira ahandi ndishyura inyuherereza n'umuntu dusengana umumama umwe dusengana umugabo we mba barabiganire simbize nashudutse numva umugabo we avuga ngo ndaza kukwimura azana imodoka aranyimura mu mutima mwiza njya ahandi mbona ko Imana ifite abantu umuntu akakugirira imbabazi ati uzaze nguhe umwenda umuntu yaguha umwenda w'ubuntu umuntu avuga atakira amafaranga agenda uteke indi agenda ugura abana inkweto bise byabaho warabagaho ku na 500 wayaryamaniye n'umuntu kumva nibi umuntu ngende mbona nyine yagambwira Imana ntiwe nta bantu beza waremye waremye abagome gusa kuko nta bantu beza nari narabonye waremye abagome nta bantu ugira kwa nk'icyo nyamwe nkunza gukoya abantu reka reka uzakihora icyo ngicyo ko nta muntu muzima wigeze uremo wamukunza wose waramuremye ubwo wowe wibuka neza ari wabararemye muzima Imana yavaga ati nge kuko ndu witeka nzakwereka ko mfite abantu beza huye n'abamama beza nkora n'abantu bampumuriza bati humura Imana izakugirira neza izagukomeza mbwira ati ngo no nguhe iki mbwira ati ngo nguhe inkweto reka ngugurire ikanzu nkavuga nteko sibo koko njye kuko nyine ntari mbimenyereye numvaga nikanze mvuga ese bibaho ariko naje kumenya ko hari umumama twahuye numva ubuzima bwaje kuncanga w'umurundi umumama akajya mpumuriza nkamubwira ko byanze akambwira ati genda akira umuceri tekera abana humura bizakomera tugakomeza gusenga tukajyana gusenga tukurira umusozi tukararayo tujo tugasubirayo akantegera mvuga nti uyu muntu ko mbona nkunda koko bikashobera uwo muntu uwo mumama mubona mu Imana muri make ndavuga ngo namubonye mu Imana ku buryo kavuze nti Imana igira abantu beza akankomeza akampe byiringiro ukuri Imana izamumpera umugisha yarankomeje cyane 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 kuko yajyaga mbwira nyine tujye gusenga mwana n'ejo navuyeyo nyine nanamutse nacitse intege nibundi si Imana ko nigeze njya kuyisenga naha naha kuko ibiki gucura kabanza kugucura kugira ngo irebe ko koko utakongera kuzibeshya gusubira mu byo wari urimo umumama arankomeza mu by'ukuri yambere umugisha ku buryo bukomeye Imana izamumpera umugisha kandi izamumpera ubugingo nta kindi namusabira muri urugendo muri inzira y'agakiza habamo abantu beza navanga Imana yagiye impuza n'abasamariya b'imbabazi b'impuhwe bagenda banyereka urukundo banyereka ko Imana ari nziza bambwira ati Imana izagukoresha izakwagura n'ukuri Imana ntigebeshye nagiye mbibona mbwira ngo nzakwambika n'ukuri nkavuga nti nta kenda ngira nageraga amapantaro umpaye nk'ikizwe umpaye umwenda nkabura nawo kugabanyisha 200
mvuga nti subuko ko mana nzongera kungira neza nisiga amavuta y'ijana nkagura ubuto bw'ijana nkatekaho nka nisiga nta buzima bikomeye ariko ndashima Imana ni Imana itabeye Imana irasezeranye gasohoza Imana irambika Imana iragabura mu bumana yage mbwira ngo uzarya mwanya mvuga nti ubu koko narya abana banjye bakarya bagashira inzara numva ko bitashoboka umva twajya mu buzima urumva nimba umuntu aguhaye uguhaye karoti uguhaye ibishyimbo urumva bwari ubuzima bwo gupfundikanya kandi utanapfundikanya ibyo ufite cyangwa wizeye hari nk'ukumva nk'ubu kwamamagara ati reka nkwerereze nguhe bibiri reka nguhe umuceri kiro mfite mu rugo hanyura gitore ibaze nawe kumva ko ubwo buzima buzashira numvaga ari ibintu bidakomeye ariko ndashima Imana nta hantu Imana itakura umuntu nta nayo itamugeza ntabwo ubwo buzima ntibufite abonye imbaraga zayo zikomeye nanjye ndi umuntu wo kuba nahamiriza abandi ko Imana igabura itanga yambika cyangwa iruhura abarushye ihumuriza itanga amahoro ikintu cya mbere Imana itanga ni amahoro yo mu mutima hari umuntu wenda udafite ikibazo cy'ibyo bibazo byanjye ariko nawe afite ikindi kibazo kuko ibibazo byose byitwa ibibazo ariko yumve ko Imana yo mu ijuru ubwayo nayizera akayiringira izamukemurira ikibazo icyo ari cyo cyose ibibazo ni byinshi ibyo burwaye ni ibibazo ibibazo bibaho byinshi bitandukanye ariko Imana nabonye ni inyembaraga nayishishikariza umuntu wese ngo ayikunde n'umutima we wose nta hantu na hamwe Imana itakura umuntu ntaho itamushyira kandi Yesu yavuze neza ngo ni we waje kuruhura abarushye n'abaremerewe ko nari mfite umutwaro uremereye unsumba ubusambanyi bunsumba ubusinzi bunsumba ibyaha binsumba pe ariko Imana yarabiruhuye iyanyikirije uwo mutwaro izitsa n'iyindi yose Imana y'imbabazi n'ubutware Imana y'urukundo n'icyubahiro mwami Yesu nabonye neza yawe nabonye nyaguhora ku ngoma ari wobesha mu nzu abatagira shinge na rugero ni we mwami Imana wita ku bantu nyaguhora ku ngoma wiremeye ubwa maboko yawe akomeye nyemerera umuntu wese mwami w'abamuri bwumva iki kiganiro mwami kigero kimukura nawe kimushyitsa yumva imbaraga zawe zikomeye mwami Yesu uracyari Imana izura uracyari Imana ikora narakubonye unzura ukuboko kwawe kwiza kwamfashe kukankura mu isabe y'ibyawe nari nararuhamiye kunyemerera gusayure n'abandi bantu baruhamye Imana baruhore kuko nyaguhora ku ngoma uracyandukura abantu mu gitabo cyo kurimba kukabashyira mu gitabo cy'ubugingo unyemerere nyaguhora ku ngoma ngere uvura imitima ya benshi mwami w'abami bazahagara bagushima nk'uko nanjye ndi kuguhamya kuri Imana y'inyamaboko gushima imbabazi zawe n'imbaraga zawe ongera ugire neza mwami w'abami barwayo bakize nyaguhora ku ngoma afite ibibazo bitandukanye unyemerere ubagirire neza babone neza yawe uhembura ubwoko bwawe nyaguhora ku ngoma utange ihumure kuko ni wenyine ujya uhumuriza imitima gira abantu gira neza ubagure imbago barengere kuko mwami w'abami ushoboye byose mu izina rya mbyambaje nizeye Yesu amen. Amen ndawakiri. Urakoze cyane. Ariko tutarasoza gatoya. Nubwo twari dusenze isengesho ryo gusohoza. Ndumva ari akabazo kamunshaka kukubaza. Kuko umuntu wenda ushobora kuba dukurikiye ufite amatsiko yo byose. Urakoze uburaya bumeze gutyo bwose. Uyu munsi nta kibazo ufite cy'ubuzima. Nta ndwara nimwe wakuyemo. Ntayo. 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 Nta sida wakuyemo. Nta sida nakuyemo. Nta na kimwe. Imana yarandinze. Irandinda kuko yari izi ko ubuzima nanyuzemo ntabwo nari kubonyeranamo n'izo ndwara ngo mbeho uyu munsi uri muzima umunsi ndi muzima ingingo zawe zose zirakora zose ni nzima zirakora abantu bagiye babyibaza ati ubwo buraye igihe kingana gutyo abo bagabo utarondora nanjye bwanjye ntamenye uko mbara uri cyari muzima hari uwo mbaje ati sugira amatirisa mwa ntinda yifite rwose uri muzima ntende muzima ndi muzima pe ingingo zanjye zose ni nzima nta n'uburwaye na bumwe nakuyemo Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro amen yari izi neza koko kwizagukoresha yego Maria wakoze Imana iguha umugisha yego urakoze nawe ndawakiriye cyane nawe guha umugisha mwinshi urakoze mwakoze cyane namwe twari kumwe nizere yuko ubuhamya bwa Maria nubwo ni burebure ariko ni bwiza nizere ko mwakuyemo inyigisho ikomeye cyane uwari wihebye koko yongera asubirwemo imbaraga numvise ko Imana iratabara kandi nta hantu kure itagukura nyagasana akomeze abagirire